itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka w'2022 nibwo mwarabyumvise ku mwitangaza makuru nibwo abanyeshuri bari mu mashuri hirya no hino mu gihugu bafashijwe na leta y'u Rwanda bashubijwe mu rugo cyo gihe byavugaga ko ari igihe gito ndetse turaza no kugenda tugarwa kuri amwe mu majwi twafashe icyo gihe ariko noneho amezi abayatanu urugendo rubaye rw'amezi atanu ndetse ubu turaganira haraye hasohotse nanone inama ya ministre jo na yarateranye yobonanya kwa president Republika Paul Kagame ifata nanone ibyemezo mu minsi ishize hajyaga havugwa ngo amashuri arafunzwe kugera mu kwezi kwa cyenda ngira ngo kwa cyenda mu byemezo byarabifashwe ntikwavuzwemo amashuri aracyafunze hagata rero aya mezi atanu uru rugendo abarimu abanyeshuri basaga miliyoni eshatu abakozi banyuranye bo mu burezi bafite aho bahuriye n'uburezi ababyeyi aya mezi atanu uru rugendo baruhagazemo bate ese harabavuga bati baricaye ese na ministeri bashinzwe iricaye ese na rebu iricaye ese umwari musako baricaye ngibyo ngayo tugiye gusubiza amaso inyuma turebe aya mezi atanu asize ayahe masomo hakozwe iki amasomo arimo nayahe harimo gukorwa iki ese bizagenda bite dufite nkuko bisanzwe muri iki kiganiro abatumirwa turi kumwe na Madame Rose Baguma ni umuyobozi mukuru muri ministeri y'uburezi ushinzwe igenamigambi ndetse na police sinzi uko turi buze kubyita mu kinyarwanda yaba turi byite politique n'igenamigambi tubahaye ikaze mu kiganiro urakoze cyane barure muri iki kiganiro twatumiye REB turi kumwe n'umuyobozi mukuru wa REB ikigo cy'igihugu gishinzwe uburezi Dr. Ndayambaje Irene ikaze mu kiganiro urakoze cyane muri iki kiganiro kandi twatumiye umuyobozi mukuru w'umwarimu Sako Madame Uwambaje Laurence ikaze mu kiganiro murakoze cyane reka twibutse uko byari byifashe ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu icyo gihe ministre w'uburezi yakiriye abanyeshuri hano mu mujyi wa Kigali abatahaga ariko no hirya no hino bagendaga bajya mu ngo zabo icyo gihe ndetse itangazamakuru rivugana nawe aravuga ati birashoboka ko ari igihe gito katwumve icyo yavuze icyo gihe ariko cyane cyane umusanzu tuwukeneye ku babyeyi umusanzu wa mbere ni ukugira ngo bakire abana badufashe mu kwakira abana hatagira umwana ugira ikibazo mu nzira ariko noneho no kubafasha muri ibi byumweru bibiri ntabwo ari ibiruhuko nk'ibisanzwe mwabibonye no mu itangazo tugomba kugabanya ingendo zitari ngombwa ntabwo twifuza yuko tuzajya tubona tubakuye ku ishuri ngo tubabone bari mu mihanda hirya no hino ikindi cya kabiri bagiye badakoze ibizamini babonye umwanya uhagije wo gusubira mu masomo kugira ngo bazaze noneho kubikora bariteguye muri rusange ni ubufatanye n'abanyarwanda bose ikindi hari ikintu cyo gukabya kiri kugaragara muri social media ni byiza ko tuvugana n'itangazamakuru twirinde impuha aha hari kuwa 15 werurwe uyu mwaka Dr. Uwamariya Valentine ministre w'uburezi ati n'ubufatanye ababyeyi nibakira abana mu gihe gitoya ndibuka ibyo n'abanyamakuru baramubazaga batese ubuko batashye badakoze ibi ikibazo navuga ngo icyari umutwaro mu mitekerereze ko bavuga ngo batashye badakoze ibizamini sinzi uyu munsi niba bakibitekereza ariko reka uhagarariye ministeri y'uburezi muri iki kiganiro banza duhe isura ishusho y'aya mezi atanu ubufatanye ministeri yasabaga ababyeyi bwo kwakira abana bwo kubafasha kudakora ingendo zitari ngombwa ubu bufatanye muri aya mezi atanu bwarabaye abana barabungabunzwe amakuru abageraho urakoze cyane barore nibyo koko urugendo ntago rwari rworoshye kuva icyo gihe minisita abitangaza mu itangazamakuru turabyibuka twese twari dukubaye turi kuri stade tucyura abanyeshuri kugira ngo bose bagere mu miryango yabo twibaza ko ari ibyumweru bibiri gusa kuko twaranavugaga duti mu byibuze ibyumweru bibiri niko twabitekerezaga ariko siko byagenze ubu ni amezi atanu wenda azarenga ubwo rero ntabwo byari byoroshye ubwo icyo gihe tumaze kubona ko ibyumweru bibiri birarenze bitatu birarenze bine twatangiye gutekereza noneho byagenda gute
ubwo ntago byatinze twahise tujya muri guma mu rugo plan yari nk'ibiruhuko icyo gihe ntago byari biruhuko mu byukuri twumvaga ko abana batashye mu gihe gito turebe icyorezo aho kigana abana bagasubira mu ishuri niyo mpamvu twanashishikarizaga ababyeyi ko abana bakomeza gusubira mu masomo cyane cyane ko batashye bari hafi gukora ibizami icyo gihe twumvaga ko bazahita bagaruka bakajya gukora ibizami bagakomeza n'amasomo bisanzwe ubwo rero urabajije uti ubufatanye mwasabaga ababyeyi mwarabubonye byagenze gute ubwo ndahera mu gihe cyaguma mu rugo twese tudasohoka icyo gihe dukora ariko dukorera mu rugo n'abana bari mu rugo niho twatangiye ya e-learning platform ya REB itangira byibuze gukora guhabwa imbaraga kugira ngo abana bige nyuma yaho hatangira kwigishwa kuri radio na televiziyo abana barakurikiye kubera ko igihugu cyose twari mu gihe cyo kwirinda mu by'ukuri ubufatanye bwo bwaragaragaye cyane nyuma yaho aho guma mu rugo uvuyemo ni ukuvuga ngo bamwe batangiye gukora natwe turimo cya gihe twatangiye gukora ariko abandi bakaba bagisigaye mu rugo naho byarakomeje ariko tugakomeza nanone gusaba bye kuko hari naho ubona abana bagenda mu muhanda bakiri aho ngaho ariko benshi mu by'ukuri barakurikira turategereje ko dushobora gutangira wenda vuba bitewe n'uko mwumvise ko kabineti y'ejo ntabwo yavuze september ariko yavuze mu gihe tuzaba twanogeje ingamba n'uburyo tuzatangira gura ubwo ni urwo rugendo twagenzemo murakoze cyane REB ngira ngo abivuze neza madame Rose Baguma aravuze ati tubonye ko gusubira ku ishuri nyuma y'ibyumweru bibiri bitagishobotse nibwo haje inyigisho zateguwe na REB mwarimu zisanganywe mu kabati kuko kuvuga ngo murahita mwigisha kandi mubona abarimu bahita bajya imbere ya kamera batari basanzwe bazigishirizaho amasomo turiyabona mu mateleviziyo hirya no hino mu maradiyo turayumva zihanyigisho mwazikuye hedeje urakoze ngira ngo ikintu cya mbere twari dusanganywe ni integanyanyigisho hanyuma ibijyanye n'amasomo byo twari dusanganywe uburyo busanzwe bwo kwigisha mwarimu uhagaze imbere y'abana ndetse n'urubuga rwa e-learning umuyobozi ushinzwe politiki n'igenamigambi yaravuze ariko narwo nubwo twari turufite buriya ntabwo rwari rufite imbaraga zihagije cyane ko umubare warukoreshaga ku munsi mbere y'uko tujya muri guma mu rugo ntabwo rwari rufite ubushobozi bwo kwakira abantu barenze 500 icyarimwe ariko bitewe n'uko abantu bagombaga kurukoresha icyarimwe ari bo babaye benshi byari ngombwa ko twongerera ubushobozi ndetse tukanakangurira abana kurusura hari umwana wumvaga mbere ya kiriya gihe ko mu by'ukuri isoko y'ubumenyi ni amasomero asanzwe mu mashuri cyangwa se isoko y'ubumenyi yindi ni mwarimu ariko noneho ubwo abana batandukanye na mwarimu twanakoze ubukangurambaga kugira ngo ruriya rubuga rwa REB ari rwo e-learning akadomo REB akadomo rwa rumenyekane kandi rukoreshwa ariko nubwo bwari bimeze gutyo twari tunafite n'imbogamizi ikomeye abantu bari mu rugo bagomba no kubona ibibatunga bya buri munsi umuntu rero ubwo n'ibimutunga bya buri munsi kumubwira ngo ajye kugura bandorozi zo kugira ngo yige nabyo ari urundi rugamba rutoroshye niyo mpamvu tunashimira n'uyu munsi ibigo by'itumanaho cyane cyane MTN ndetse na Airtel ko kuva twajya muri guma mu rugo kugezana n'uyu munsi gukoresha ruriya rubuga ni ubuntu bivuga ngo nta rwitwazo rero ku munyeshuri ufite bya bikoresho by'ikoranabuhanga nubwo atari bose babifite ariko nibura babifite kuba babyifashisha warubaje n'ikindi utereye amasomo yo kuri radiyo na televiziyo ariyo ntakubeshye nta na rimwe twari dufite ariko uburyo ibintu byose biraho kwigisha ngira ngo tugitangira twaravuga ngo reka dufashe abana gusubiramo amasomo ajyanye n'igihembwe cya mbere tuvuga tutejeje mu gitondo barasubira ku ishuri hanyuma akora ikizamini ariko uko igihe cyagiye kigenda twaje kuza kubona ko mu by'ukuri icyorezo kimaze gufata intera kandi ko n'amasomo twagomba gusubiramo igihembwe cya mbere dusa naho tumaze kuyarangiza dusangira kwigisha n'ibiteganyijwe n'igihembwe cya kabiri ni ukuvuga ngo mu gutangira intego yari amasomo y'igihembwe cya mbere ngo abana bakomeze bategure ibizamini muri cyane rwose niko byari bimeze ariko twageze bose ibyo twagomba gusubiramo nka reviziyo cyane ko bari batashyiho amagana bageze igihe cya reviziyo twabirangije niyo turavuga se abanyeshuri twagomba kubasubiriramo bya bindi bize ahubwo reka tubafashe no gutera intambwe yo kuvuga ngo ejo mu gitondo amashuri nafungura bazabe baragize ibyo bamenya biteganijwe mu gihembwe cya kabiri kiri imbere ndetse banatangire no kumenyera uburyo bw'ikoranabuhanga ngira ngo mwanumvise na kabineti kuko mbeza gushimangira ko uburyo bwo kwiga hifashishijwe ikoranabuhanga bugomba gushimangirwa niyo mpamvu rero tariki ya kane z'ukwa kane isomo rya mbere ryatambutse hano kuri radiyo rwanda ariko na nyuma yaho twaguye imiryango nshimira uyu munsi itangazamakuru yewe tuninjira no kuri televiziyo cyane ko hari amasomo byari bigoye mu by'ukuri kwigisha twifashishije radiyo
nawe se urazo wigisha ubutabire bugenge cyangwa se imibare wifashishije radio uri gukora umwitozo cyangwa se ukora ibintu bya laboratoire urumva biri ukunde barabari mu barabari mu deje mwabavanye hehe urakoze cyane kubahugura ko kanya cyane cyane ko ibintu byo guhindura metodoloji babisaba kwimenyereza igihe kirekire buraya natwe twarize tumaze kubona ikibazo twaravuze tugomba gushaka igisubizo ikintu cyambere twavuze tutise ese mu byukuri mu buryo busanzwe buteganijwe mu kwigisha ubu buryo nubwo bwari buhari ko tutarabukoresha wabutangira ni nk'umuntu ugiye gutegura rero nk'ikintu n'icyo tujya twumva kuri radio kuri kina micirandikwa hanyuma none ukazashaka abakinnyi abakinnyi bagira umutoza hanyuma muri kwa kwitoza kwabo ukanagira n'uburyo ubafata amajwi cyangwa se amashusho nawe ukaza kureba ukabona ko bya bintu bwo kubiribuza kurya kuryohera ijisho cyangwa amatwi yabari bukurikira hanyuma ukabona kubitambutsa ubwo rero natwe mu by'ukuri twateguye amasomo mu buryo busanzwe mwarimu ategura amasomo hanyuma dushaka abarimu b'intyoza bura turabasangana hari abarimu bahugura abandi hirya no hino mu gihugu by'umwihariko kubera ko twari muri guma mu rugo twifashije abarimu bahano muri Kigali kubera ko byari bigoye ingendo zitarafunguka hagati y'umujyi wa Kigali ndetse n'intara abarimu mu mashuri hano Kigali nibo twiyambaje ku ikubitiro dushaka abarimu muri bisomo ko biteganyije mu ntegenyisho yacu hanyuma barimo gategura amasomo tukagira abandi barimu bareba ko ayo masomo yujuje buziranenge hanyuma twinjije muri rwa rugendo kuvuga ngo ngwino wigishe turebe bese akagira aho abanyeshuri abanyuma kwigishwa na wa mwarimu akaza kwigisha tumufata amajwi tukanza kumva hari iyo shoko utanze urugero rugomeye kumva hari iyo utanze igero nkeye harakoresheje ururimi ruhanitse ururimi shoko kuba ikinyarwanda ururimi shoko kuba icyongereza cyangwa se igifaransa gerageza umanure ukoresha ururimi ruri bwumve n'umwana cyane yuko arabari yigisha atanaguhagarika tuvuze ngo iki ubwo buryo rero bwose twabukoze turabunoza ku buryo mu by'ukuri twishimira ko bwagiye butanga umusaruro kugira ngo buri kimwe umuntu ingenga bya dutangaza y'amasomo ari butambuke muraza kutubwira ndetse na ministeri muraza kutubwira feedback mwagiye mubona kuvuga ibitekerezo biva mu bagenerwa icyo gikorwa sabanyeshuri barabikurikiye sababyeyi bo bababwira iki ariko twatumiye n'umuyobozi w'umwari musako kugira ngo nawe atubwire muri aya mezi atanu bitangira bose baratubwira bati nta waruzi ko biri burambe cyangwa binarambirana abantu bashobora kuba batangiye no kurambirwa mwebwe mu mwarimu sako banyeshuri batashye barimo batashye uyu munsi twavuga ngo amezi abayatanu bicaye namwe muricaye cyangwa hari icyo mwakoze murakoze barore nk'uko wari ubibajije natwe kuva lockdown yatangira ntago twicaye mu by'ukuri cyane ko abari bagizweho ingaruka harimo n'abarimu ari nabo basanzwe nakita abakiriya bacu cyangwa se abafatanyabikorwa niba ariko nabyita ariko nabo bari bagizweho ingaruka cyane ko imirimo yose yari yahagaze nubwo bari abarimu bakomeza guhembwa na leta ariko harimo n'abaprivé uriketse ko icyo gihe bigitangira nabo barahembwaga twabonaga ko ari ibintu bitazamara igihe kinini ariko abenshi bagaragaza ko tumwe imwe mu mirimo bari baratangiye gukora bifashishije inguzanyo bahabwa na mwarimu sako yahagaze bivuze ngo ya mafaranga twabahaye inguzanyo yagombaga kuba ari kubabyarira inyungu imirimo bayishoragamo nayo yahagaze bari bakeneye ubufasha rero bwihuse bari bakeneye rero ubufasha bwihuse kugira ngo nabo babashe kubaho mu ibyo bihe bitari byoroshye twariho turanyuramo nk'igihugu muri rusange icyo rero mwarimu sako wagerageje gukora wafashije abarimu gusubika inguzanyo nabyita nuvuga ngo uko bishyura buri kwezi twagerageje kubihagarika tuvuga ko bazongera kwishyura nyuma baragerageje cyangwa barabihagaritse twarabihagaritse hanyuma tuvuga ko bazongera kwishyura bizamara amezi atatu batishyura inguzanyo zabo y'amafaranga yazaga ku mushahara tukayakata kubera yishyura inguzanyo ahubwo akayafata mu ntoki akajya kuyifashisha kuko indi mirimo yari yarashoyemo itari iri gukora twabikoze mu mezi atatu twasubikiye abarimu bagera mu 2021 babisabye yasubitswe agera muri miliyari imwe na miliyoni 700,000 zitigeze zinjira icyo gihe mu kigo kuko twagerageje kuzifashisha abarimu babari muri lockdown nabo muri privé abasabye gusubika cyane nabahe na hari amashuri yahise ahagarika no guhemba ariko leta irahemba barimo bayo yego aho navugaga kuri izo mpamvu uko arebye abadahembwa hari n'abakomeje guhembwa bagombye kuba baranakomeje no kwishyura rero aho navugaga ko bigitangira tukiri muri lockdown nta wabonaga ko imishahara izahagarara ariko nyuma yaho gato aho bikomereje byaje kugaragara ko abo muri leta bakomeza guhembwa ariko abo muri privé
bagiye bahagarikirwa amasezerano mu buryo bw'agateganyo. Nabo rero twagiye tubashyiriraho uburyo bwo kubafasha, ntabwo ubwo bari bakibashije kwishyura inguzanyo, hari abo bageneraga amafaranga makeya bakaza tukumvikana, ababasha kwishyura inyungu nkeya bakazishyura ariko kapitali ntibayishyure. Abatabasha kwishyura na kimwe tubandikira tubabwira ko tuzabafasha mu buryo ikigiye nikirangira basubiye mu kazi, tuzabafasha mu byo bita restructuring, kongera gusubiramo inguzanyo zabo tukazishyira mu kindi gihe kugira ngo babashe kwishyura mu buryo mu bushobozi bazaba bafite icyo gihe. Ikindi twakoze nuko amafaranga yabo aciye kuri konte, kuko arizo konte bafite yagize umuntu umufasha akamwohereza udufaranga, ntabwo inguzanyo ihite system ihite yakata inguzanyo, ahubwo tumufasha kuyasubirana kugira ngo akomeze abashe kubaho. Hari n'abo usanga ibigo byabo byavuze ati tuzatubaha 20% y'imishahara yanyu, ayo nayo rero ntabwo twayifashisha mu kwishyura inguzanyo kandi umuntu akeneye no kubaho, nayo yaje duhita tumufasha kongera kuyasubirana ntiyishyure ya nguzanyo. Ubundi buryo twabashyiriho cyane cyane abo muri privé, twabashyiriho uburyo ubundi basanzwe batanga ibyo bita savings, permanent savings mu mwarimu sako. Twabafashije kuba marigira inguzanyo bari bafite z'ubwubatsi cyangwa se z'ibindi bari bafite zitari kwishyurwa, ahubwo twabafashije no kubona inguzanyo ishingiye muri za savings izatangira kwishyurwa ruko amashuri yongeye gutangira. Ubwo bushobozi mwe mu buvanahe mwari musanganywe amarikidite cyangwa ubwizigame buri hejuru ku buryo icya mbere kutishyurwa ntacyo biri bubahungabanyeho, icya kabiri noneho ukagira uti twagiye ahubwo tunatanga n'inguzanyo kuri savings bari bafite, ntacyo bihungabanyaho umwari musako. Nta mbere kugira ngo dufate icyo cyemezo haba habanje gukorwa assessment zo kureba ngo niki turi ready gukora kandi kitahungabanya ikigo muri rusange. Ntibivuze ko nta negative impact byagize ku kigo, kuko nk'ubukererwe bwariyongereye cyane buva kuri 3 bugera kuri 6.5 mu gihe ubundi amategeko ya Central Bank avuga ko tutakagombye kurenza 5, ariko kubera ko abantu batari kwishyura mu buryo buzwi bwariyongereye. Ikindi twarebaga ni ukureba ngo liquidity dufite, ubushobozi dufite uyu munsi, turamutse duhagarikiye abo bantu amezi 3 bitatugeraho iyo impact. Hari uburyo rero tubikora umunsi ku munsi tugenda twasesinga, ari niyo mpamvu tutigeze turenza amezi 3 byarangiriye mu kwa 6, ariko muri rusange uko twagendaga twasesinga twabonye nta kibazo kinini cyane byatugizeho, nubwo urwunguko rwagabanutse kubera amezi 3 batishyura, ariko usanga muri rusange na assessment dukora umunsi ku munsi. Ese dufite ubushobozi ku buryo igihe icyo ari cyo cyose dufata ikindi cyemezo bitewe n'uko n'ibyo assessment yagaragaje? Ntacyo turagenda tubigarukaho. Ndagira ngo rero muri Minisiteri y'Uburezi Madame Rose Baguma baduhaye ishusho rusange, bavuze muti batashye tuzi ko ari igihe gitoya, nyuma tubonye bigiye kuba igihe kirambye, dukomeza gukorana yaba n'ibigo musanzwe mukorana bishamikiye kuri Minisiteri nka REB, mwarimu sako n'ahandi. Ariko nanone kimwe nashaka ko mutubwira muri uru rugendo cyangwa mu masomo mwaboneye muri aya mezi 5, hari ibyo koko yaba REB, mwarimu sako byo turabyumva n'akazi kajyanye na finance n'ubukungu n'imibereho ya mwarimu, ariko hari n'ikibazo cyo kumenya niba n'ibi bikorwa REB yageneye bariya abantu mufite uburyo mwashyizeho bwo kumenya ko ari amasomo agera ku banyeshuri, kuko iyo umuntu yiga atazabazwa no kugira ngo umenye ko yabikurikiye biragoye kubitandukanya n'ikiganiro giciye kuri radio cyangwa giciye kuri televiziyo akaba yakwigira hari imiziki, biragoye. Hari uburyo mwagiye mugira ku buryo mumenya ngo ariko zira programu ntizirimo gupfa ubusa? Wakoze cyane. Ubwo deja REB baraza kunyunganira kuko niwe ufite facts nyinshi uriya kwa kwigisha, ariko feedback twagiye tuzibona, twagiye tubona feedback z'abanyeshuri n'ababyeyi. Ikintu kinini cyane twabonye ni uko ariya masomo ntabwo apfa ubusa, ariyo arigisha abantu benshi. Urugero twagiye tumva n'abarimu ubwabo, umwarimu wigisha muri Rutsiro cyangwa muri Nyamagabe akavuga ati burya nanjye namenye uburyo bashobora kwigisha isomo runaka kandi neza, urumva ko nawe bimwungura kugira ngo azashobore kwigisha. Twagiye twumva n'ababyeyi, nabo ababyeyi benshi babari mu nk'ubu ngubu baratangiye gukora akazi, bagiye mu kazi bose urebye, abana bagasigara wenda bonyine mu rugo, ariko akaba afite uburyo bwo gukurikirana kugira ngo umwana amufashe yige. Ugasanga ni ikintu bashimira cyane, ukavuga ati byibuze kiradufasha, ntabwo ari ukugira ngo umwana abe bizi gusa ariko ariwe araniga. Mama akavuga ati se ko batazabibazwa, nawe wakibaje se ko batazabibazwa bifite akahe kamaro? Urya kwiga umuntu yiga buri munsi,
kandi kuba wizi ikintu runaka ukazajya ku ishuri ugasanga uzaba ufite icyo wungutse kurusha wa wundi wari wicaye gusa adafite uburyo yiga mu rugero cyangwa yarabisuzwe rwango birabafasha n'ubundi kwiga ni buri gihe kandi ntagiye bihagarara bifasha abana bifasha ababyeyi kandi bigafasha n'abarimu bandi wavuze ko hari babandi b'intyoza tubona kuri radio na televiziyo ariko hari n'abandi nabo buryo bakurikira kandi bakiga neza uburyo bakwigisha isomo runaka numva rero ntago bipfusa murakoze cyane hari icyo deje yavuze mu kanya avuguruye urubuga rwabo rwa e-learning bavuze ngo mbere rwashoboraga guha serivisi abantu nk'ibihumbi bitanu cyangwa barusuraga ariko ntabwo numvise kuva noneho abanyeshuri n'abarimu bagiye muri gahunda yo kuguma mu rugo n'ubu bakaba bakiri mu ngo abasura uru rubuga n'abarwiyambaza n'abarukoresha barazamutse murakoze cyane barore ngira ngo ni ikibazo cyiza wamugana kuvuga ngo mwazamuye ubushobozi hanyuma se abari gukoresha bya bindi mwashyizeho byo barahari cyangwa se kuba baniyongereye kwiyongera kwabo kwahuye na bwa bushobozi mwashyizemo ubungubu tuvugana rubuga rwacu rujyaho icyarimwe nibura abantu barenga ibihumbi mirongo irindwi kandi bagakora neza byumvikana yuko muri make ubushobozi bw'ibihumbi inshuro zirenga cumi n'ebyiri hanyuma hari ikindi wari ubajije uti se tubwirwa n'iki ku munyeshuri yize cyangwa ushobora kuba utiga abantu ibihumbi mirongo irindwi ubundi mubabwirwa n'iki ni nka kwa kundi burya ikoranabuhanga ni nko kwa baza emutiyeni tubwira abantu bahamagaranye uyu munsi cyangwa se tubwira abantu bohererezanyije amafaranga uyu munsi ni ibintu byoroshye kubibona kubera ko umuntu wese wageze ku rubuga igihe yahamaze ndetse n'ibyo yakoze ibyo byose turabibona yewe twanashyizeho buriya n'uburyo bwihariye bwo kugira ngo niba wa munyeshuri arimo kwiga ahagize imbogamizi agira umufasha buriya dufite abarimu muri buri somo bafasha umuntu bitewe n'isomo abarimo kwiga kuko ni kuri call center yo muri revenue haba ari abantu bayirwa bakira imirongo ya telefone natwe kuri uru rubuga bitewe n'isomo uri kwiga hari abantu baba biteguye kugufasha yaba uwo mwanya cyangwa se baraza kuza kugufasha bitewe n'ikibazo wibajije cyangwa se wabajije ariko n'ikindi kintu buriya twaje kuza gutangiza ari na ngombwa ko abantu bamenya hejuru y'uko dutangije ziriya nyigisho buriya twagiye dukora kandi turacyakomeza gukora amasuzuma mato ya buri cyumweru agamije kureba icya mbere niba inyigisho twatambukije zaratambutse uko bikwiye icya kabiri kumenya ibyifuzo by'abagenerwabikorwa kuri izi nyigisho aha rero wenda nagira ngo ntangaze nk'ibintu bikomeye byanatumye duhindura n'uburyo bwo gutambutsa amasomo nka tariki ya mirongo itatu z'ukwa gatanu ukwezi kose kwa gatanu tumaze kwegeranya za raporo twamaze kubona yuko abageraga kuri cumi na rimwe ku ijana batari bagakurikiye n'inyigisho n'imwe kuva tariki ya kane z'ukwa kane tariki ya mirongo itatu z'ukwa gatanu twabonye cumi n'umwe ku ijana batari bagakurikiye inyigisho n'imwe kuva tariki ya kane z'ukwa kane bibiri na makumyabiri ni saveri siyantifike turagifite nawe nayigushyikiriza ubwo rero twakuyemo icyo nakwita ingamba icya mbere twari kumenya ni iyihe mpamvu mu by'ukuri uyu muntu yicaye mu rugo akaba atarakurikiye izi nyigisho n'umunsi n'umwe ndasobanura ibindi bintu nka bitatu icya mbere ni uko hari abana batagira radiyo iwabo mu rugo bavuga ati iwacu mu rugo nta radiyo ihari yewe na papa nta gahunda ya vuba afite yo kuba yayigeraho ubwo rero niyo mpamvu mu by'ukuri ntarakurikiza inyigisho icya kabiri hari ababyeyi batari bakamenye akamaro k'izi nyigisho ku buryo radiyo ni ya papa ayumvisha amakuru nimugoroba yarangiza akayibika akayijyana mu cyumba bivuze ko mu by'ukuri umwana ntatsesabire amabuye ariko bumwe babonye umuriro ariko rwose byari bihari na n'ubu ntabwo navuga ko byacitse ijana ku ijana aho abana twabajije dukoresheje muri iyo save yabwira ati njye radiyo ni ya papa kandi ni ibintu bisanzwe bihezwe mu miryango imwe n'imwe ntabwo rero radiyo twayirwana ngo turi kuyidagaza ngo turi kumva amasomo ikindi cyiciro navuga cya gatatu ni icy'abana bafite ubumuga abana bagira bafite ubumuga bwaba ubwo mu mutwe bwaba ubumuga bwo kutumva bivuze ko mu by'ukuri za nyigisho twatambutsaga nta na kimwe rero bagatuyemo ushobora kubaza uti rero mu by'ukuri mwakoze iki ku cyiciro cya mbere cy'abana batagira radiyo iwabo kandi bikigoye imiryango yabo kubona ya radiyo twafatanyije n'abafatanyabikorwa tunashimira uyu munsi ku ikubitiro twari dufite save the children aho yatanze amaradiyo arenga magana cyenda
twaje kuza no kugira Nidor no muryango ufite mu nshingano abafite ubumuga nawo aduteye inkunga ubu ngubu tuvugana twanabonye n'inkunga igiye kuva muri Right to Play so iyo miryango ko ari itatu rero mu byukuri navuga ko ariyo kugeza ubu ngubu uri kudufasha mu kugira ngo dutange amaradiyo akoresha imirasire y'izuba kuko ko n'undi ushobora gutanga radiyo ikoresha amashanyarazi cyangwa gutanga radiyo ikoresha yamabuye umubyeyi akagwira ati yamabuye sindayagura ikimwana wanjye nta kangwa nifitiye bivuga ko rero mu byukuri ni igisubizo twabonye kuri cyakiciro cya mbere cy'abana badafite radiyo wabo kandi ni wabo bigoye kuba babona radiyo umunsi ku cyiciro cya kabiri rero rero mu radiyo ari ya papa twakoze mu byukuri ubukangurambaga niyo mpamvu mwagiye mwumva ibiganiro twakoze ku maradiyo hirya no hino ndetse n'ubutumwa dutambutsa ku matelefoni nawe ibyo ari byose ndizera ko ubutumwa rebu yohereza bwakugezeho aho dushishikariza ababyeyi kugira ngo baherekeze abana muri urugendo ndetse banabateze inyakiramajwi kugira ngo bakomeze gukurikirana izi nyigisho ku cyiciro cya gatatu rero cy'abana bafite ubumuga nabyo hari icyo twashije gukora icya mbere ni uko nk'uko abana bafite nicyo nabwita wenda ubumuga kutabona babizi ko bakoresha inyigisho za Braille abana mu mwaka kabiri wa gatatu wa kane ndetse kugira mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza buriya twabageneye inyandiko zihariye mu masomo y'ingenzi isomo ry'imibare y'icyongereza ndetse n'imibare twacapye icyo umuntu yakwita workbook ni ukuvuga ngo ni ibitabo bikubiyemo inyigisho ndetse n'imyitozo tubibashyikiriza iwabo mu miryango ndetse kuri televiziyo by'umwihariko tunatangiza uburyo bwo kwigisha dusemura ari nabyo byanaje no gutanga n'umusaruro cyane cyane kuri abana bafite bwa umuga bwo kutumva abamvuga ariko mu byukuri ibidukora ntabwo twagiye tubikora gusa turabikora ko tukabiherekeza n'ubushakashatsi yewe no mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu buranira nabwo byanatumye dutangiza uburyo bwo kuri telefone akanyenyeri 134 urwego nk'uburyo bwo kwisuzuma kuba wize ni kimwe akanyenyeri 134 urwego ni uburyo iyo winjiyemo telefone ndakubaza ngo wifuza gukora amasuzuma y'icyiciro amashuri abanza icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye cyangwa cya kabiri cy'amashuri yisumbuye wakwinjira bakakubwira ati urashaka irihe uwuhe mwaka kuko niba tuvuze ngo primary kuvuga ngo ni ugomba kuvuga mwaka wa kane cyangwa se wa gatanu wakwinjiramo ukagera ku isomo runaka kuri buri somo nabwo haba hari urutonde rw'ibibazo ugenda usubiza hanyuma sisiteme ikaza kukubuza no kuguha amanota wagira abiri ku icumi kakubwira ati ni byiza yuko wafata umwanya ugasoma kuko bigaragara ko mu by'ukuri utarafata ibintu nkenerwa muri iri somo musome neza mu buryo bw'ikoranabuhanga ntabwo twavuga ko habayeho kwicara akazi karakomeje ariko hari abarimo kubaza abatese mwaba mufite amakuru yuko hari abana bamwe ngo bara farumasi niyo mvugo yanakoresheje bibagiwe ibyo biga ntibaheruka kureba mu ikaye mperutse no kubona akantu kuri social media ya social media minisita yavugaga mu mwanya ngo biye gukabya abantu umwe abwira undi ngo mane ngo se ngo mwarimu ngo hari uzongera kuduhagarara imbere ntibyarangiye abana bashobora kuba baricaye bakaruhuka ariko hari n'impungenge z'abavuga ngo hari n'abashobora kuba baratangiye gushaka uturimo two gukirigita ifaranga ku buryo ndetse banavuga ngo aho amashuri naramuka atangiye ijanisha ry'abatishuri ry'abatagaruka mu ishuri ntimufite impungenge ko ryazazamuka muri minisiteri impungenge zirahari binanashoboka cyane niyo mpamvu twafashe ingamba hari ibikorwa bibiri duteganya cya mbere ni twise back to school campaign ni ukuvuga ngo twarabitangiye turabitegura uburyo twakorana n'uturere hose kugera mu midugudu n'abafatanyabikorwa bacu ni ukuvuga ngo nitumara kumenya ngo tuzatangira wenda mu kwa cyenda cy'iki runaka twebwe dufite ibyumweru bikeya mbere kugira ngo tugende tumanuke tuvugane n'inzego z'ibanze tuvugane n'abarimu twese kugira ngo tumenye ngo b'abana bose bari mu ishuri mu kwezi kwa mbere baragarutse bose uko ubanza kumenya ngo barahari bya byose barahari barahari ibyo ari byose ingaruka zo ni nyinshi twese hari ababyeyi babo bagiye batakaza imirimo hari ingaruka nyinshi byose turabitekereza barahari ibyo byose barahari ni ukubashaka kugira ngo bagaruke ku ishuri icya kabiri wavuze ngo bazaba ba farumasi bazaba bariyo reka nsome ubwo butumwa aravuze ngo ababyeyi batifite ngira ngo uwo ngo agiye ku kijyanye na za minerivare n'ibiki
ariko hari uwari wohereje yego ababyeyi batifite bafite impungenge zo kuba abana babo baramaze gukora format mu mitwe abana bo mu cyaro hirya no hino kuva gahunda yaguma mu rugo yatangira ntibaheruka kureba mu makayi agati rero mbariza icyo babitekerezaho yego byose twarabitekereje hari uri bukene wenda kugira ngo igitekerezo cye tucyumve neza uyu mu ntudukurikira ravuze ati hari ureba ubukene bw'iwabo wenda akaba yakumva anareba ubwabyo abana bamaze kugera imyaka 15 16 babareba uvuga ati papa ntarimo gukora niba kimufite mama nawe akazi karahagaze niba kimufite akavuga ati kwiga ndabona bitazakunda ngo agaformata agasiba agatangira kubwira ubwonko ati ntuzasubira kwiga nyamara ati ngaho abo bana murabafasha iki cyo cyambere nari nkivuze ko tugomba kubashaka bose cyo ni cyambere cyakabiri ko umwana yana nibagiye burundu wenda tigeza kurikira naya masomo DGREB yavugaga uko bishoboka birashoboka cyane so twa tufite gahunda ya twise catch up program catch up ubwo niho gusubiramo kuri babana tubona basa nkaho baratakaye tugafata ibyumweru bice bya mbere nayo birahari muri gahunda uburyo dushobora kubafasha bakamanza bagasubiramo mbere yuko tuvuga ngo muhite mukomeza aho twari tugeze iyo catch up program irahari iri turiye turayikora hamwe na REB ikindi cyakabiri hari icyo uvuze n'ubukene n'ibiki byose twagiye tugira abafatanya bikorwa benshi mu burezi badufasha hari gahunda nubundi yo gufasha abana wenda badafite nk'ibikoresho hari umuterankunga twabonye tufite uturere 11 tufite ubukene kurusha utundi turere kugira abo bana bazafashwa kugurirwa amakaye n'ibindi byose bishobora byibuze kubafasha gutangira kwiga niba ababyeyi babo wenda bagiye bahura n'ingaruka za COVID mu bijyanye n'amafaranga abo bana noneho tuzakora twamaze guha information turere kugira ngo bazadufashemo mu kumenya abo bana kuko ntabwo ari twebwe twavuga ngo ni umwana runaka ufite ubushobozi buke ariko nibo bazadufasha n'inzego ziba hamwe na komite z'ababyeyi kugira ngo dufashe basubire ku ishuri urumva rero ibyo byose turabiteganya ibintu byose birashoboka ariko tukagenda dushyiraho ingamba twavuga nibitangira tuzabigenza gute bizafasha gute abana umwarimu sako mu kanya mwarimu tubwiye ibyo mwagiye mukorana n'abarimu muri aya mezi atanu mwatubwa iby'amezi atatu ya mbere umuntu yavuga ngo mwarwanye n'ikibazo ariko hiyongeraho andi atatu ndetse hiyongeraho n'andi abiri ngira ngo amaze ko n'abiri da atatu ya mbere mwarwanye n'ikibazo abiri akurikiyeho kwa karindwi kwa munani muracyarwana cyangwa mwamanitse amaboko ntabwo navuga ngo habayeho kurwana ahubwo habayeho uburyo bwo gufashanya ariko ndavuga kurwana n'ikibazo nyine mureba uburyo rwose abanyamuryango banyu batahungabana kugeza n'ubu rero turacyafasha abagihungabanye kugira ngo tubafashe kunyura muri ibi bihe bitoroshye cyane ariko se bose ubundi murabagira abarimu turagira abo tumaze kugira mufite ijanisha ringana iki ku 75% bose ni abamambure b'umwarimu sako abarimu bagera mu bihumbi ntabwo ari bose niho nshaka kumva pourcentage ntabwo ari bose ariko abenshi bari mu mwarimu sako yego niyo dufashe nk'abari muri private schools usanga bagera mu 800 bose tubafite nk'abanyamuryango bacu naho muri leta ho umubare tudafite waburi muke cyane ingereranyije n'imibare bafite ntushobora kuburi ugera aba twaba tudafite ntibagera no muri 500 kuko abenshi bose bahita baza mu mwarimu sako uko binjiye mu bwarimu yego ntibivuze ko hari nabandi baba batari bakinjira ariko mw'ibi bihe bya twanyuzemo bya COVID n'ingamba twagiye dushyiraho ndetse zigaragariza abanyamuryango ko uburyo bwo kuba muri cooperative navuga ngo nibwo bwiza kurusha kuba mu yandi mabanki bageranije n'ibyo twagiye tugenda dukora tubafasha twagiye tubona n'ingaruka nziza kuko hari nabandi benshi bari gufungura navuga ngo nk'ubu ngubu muri iyi minsi ya COVID abinjiye b'abarimu ba leta bashya ni 244 abinjiye bo muri prive ni 343 batari basanzwemo 343 bo muri prive ndetse n'ibigo bigera muri 30 bya prive byamaze kwinjira ubungubu mu mwarimu sako kandi turateganya ko bazinjira kurushaho n'igihe amashuri azabafunguye kuko abenshi baracyaziritswe nda n'inguzanyo bari bafite mu yandi mabanki ariko bose biboneye ko uburyo bwo kuba muri cooperative ari bwo buryo bwonyine navuga ngo buri safe kurusha kuba bakora n'izindi hanyuma abo baje gukomanga iwanyu muri iki gihe mutekereza ko bazamwira iki mwakoze ubukangurambaga basobanukiwe ko akabando k'iminsi gacibwa kare
baje kubera ko bavuga bati iyo umuntu agezemo se mutangira kubaha inguzanyo nyuma y'igihe kingana iki ako kanya duta kuko nabyo ni imibare umuntu yakora yego mbere twategerezaga amezi atandatu ariko tuza gusanga atari ngombwa koko tuba turi no muri competition n'izindi bank duhitamo natwe uko ahageze afite ubushobozi tureba byose ibyo agaragaza ashobora guhita ahabwa inguzanyo bidategereje y'amezi atandatu hanyuma wabajije ngo ni iki cyaba cyarabakuriye hari ubukangurambaga bwaba bwarakozwe hari ibikorwa bikorwa ubwabyo bikizanira abantu nta bundi bukangurambaga ukoze ntekereza ko uburyo twabyitwayemo muri iki gihe cya covid uburyo twagiye tugaragariza ubufasha twagiye duha abanyamuryango bacu ndetse nuko babonye cyane cyane nk'aba muri private nuko babonye uko ntabagiye basavinga mu mwana musako ya 5% yabo byabafashije marigre ko baba bafite izindi nguzanyo bafasha guhabwa yanguzanya bazongera kwishyura ruko batangiye amashuri bongeye guhembwa byatumye babona ko nabo iyo baza kuba bari savingiye biba byaraboroye guhita babona kuri yanguzanyo tekereza ko ari ibyo bikorwa byose twagiye dukora byatumye biba attractinga bituma bagenda barushaho kugenda batugana imibereho ya mwarimu wenda ka tuvuge abakorera mu miji bumuraza kutugereranyiriza ababagannye baje bavuga bati nimutworohereze cyangwa nabaje baza gusaba inguzanyo murebye aho bagiye baturuka mu miji no mu cyaro bose babagannye ku rwego rumwe cyangwa abanyamugi nibo bakomanze cyane wanyu nubundi reka mbanze nsobanure gato nubundi kutugana ntabwo bivuga ko ahita ahabwa inguzanyo kuko ubu ngubu nta bushobozi bafite kandi ntitwatanga inguzanyo nta bushobozi bafite nta n'icyo asanzwe afite mu mwarimu sako ariko arateganye ko igihe azagira ubushobozi azaba yamaze kububona ariko urebye ubundi abarimu bo mu cyaro hafi ya bose baba mu mwarimu sako abo mu mijyi niho babonaga bafite zino banke zindi zibareshya na zindi banke nazo ntoya zigenda zibareshya nibo zabaga barimo abo ubona rero batugana cyane n'ubundi naba bari mu mijyi kuko aba bari mu cyaro benshi basanzwe barimo bose bari basanzwe bazi ibyiza byo gukora mugira skirisare hirya no hino yego ku buryo tugira ama branche 30 kuri buri karere tugira branche ubundi tukagira serivisi dutangira ku murenge sako dufite partnership n'umurenge sako hari systeme twahuje ku buryo bashaka gufatira na serivisi ku murenge sako ariko tugira na mobile banking uyu munsi barakoresha telefone yabo bakabitsa bakabikuza bakabona makuru kuri konti zabo byose bashobora ni icyo nashakaga kubaza ni ikoranabuhanga ku buryo bitamusaba ku nabakiri mu turere bitemerewe ko tugenda nka Karusizi bitemerewe ko kagenderanirana n'utundi turere ibyo ari byo byose ndagasubira muri REB hari na ndetse na ministeri uhagarariye ministeri y'uburezi hari ushuri bari yababonye niba ndi bukiti kiraka cyo kwigishiriza kuri radio na televiziyo bati ubu mwarimu we kumara amezi 5 ashomye kandi aturanye n'abanyeshuri ntacyo mwari kubakoreraho ubuvugizi urakoze cyane icyo navuga nuko mu byukuri nabwo twavuga ko abarimu bari muri shomaje nuko n'abanyeshuri batari mu biruhuko abanyeshuri barimo kwiga ndetse n'abarimu nkuko binateganywa ni umwaka w'umweru année blanche kuri kw'ibintu nuko uyu mwaka w'amashuri uzaba muremure kurusha uko rusanzwe uteye tugiye kuvuga ngo ni année blanche wavuga ko mu byukuri na bya bindi munyeshuri yize mu byukuri nta mpamvu yo kubyiga cyangwa se nuko yera byize yataye umwanya kandi nkuko tubize kwiga ntibijya birangira nta nubwo umuntu agira ahantu ubwo rero umuntu agiye kuvuga ati umwaka wabaye imfabusa wabushatse kuvuga ko mu byukuri nibyakozwe kuri mu byukuri n'umubyeyi yaherekeje umwana ku ishuri kandi hari byo yamutanzeho kugira ngo wa mwana agire ibyo amenya none se nibyo ngibyo nabyo byabaye imfabusa twavuga ko uyu mwaka w'amashuri kubera ko mu byukuri utagenze nk'uko wari warateguwe bisaba ngombwa ko mu byukuri uba muremure kurusha uko wari usanzwe ariko wenda kuvuga ko ari imfabusa ese turodire nk'uko bivuga mu gifaransa ahubwo mbaye nk'usubiza cyane ku bijyanye na cya kindi waravuze utabarimu bari muri shomaje buriya uretse na stati y'abarimu yasohotse tariki ya 16 z'ukwa gatatu 2020 ngira ngo ni iteka rya perezida nimero 046/01 iteganya ko mu by'ukuri kwigisha cyangwa se ubwarimu ari umwuga kandi umunyamwuga mu by'ukuri nta na rimwe ajya yicara kandi umunyamwuga asabwa mu by'ukuri guharagira ibyo yiyungura mu mwuga we ni nayo mpamvu nk'uko umuyobozi ushinzwe igenamigambi na politiki yabivuze buriya nayo amasomo turimo gutambutsa kuri
radio na televiziyo ntabwo agenewe gusa abanyeshuri. Umwarimu utarakurikira amasomo ije mu gitondo azahurira imbere mu ishuri n'umwana natangira kugira ibyo asobanura wa mwana azavuga ati narabibonye. Uyu mwarimu wadufashaga mu gihe twari mu rugo turi muri guma mu rugo yabisobanuye mu buryo kuki wuri kubivuga gutya. Mu yandi magambo ni byiza yuko uko turimo kugenda muri aya masomo tugendana n'abarimu bacu kugira ngo abarimu badasigari mu gihe abanyeshuri bari imbere. Ikindi kintu ni uko e-learning platform yacu ntabwo turi kuyifashisha gusa dufasha abanyeshuri bara turimo no kuyifashisha dunahugura abarimu. Harimo ikintu umuntu yakwita ngo ni chapitre cyangwa se agace kuri rwa rubuga runini kahariwe amahugurwa y'abarimu. Hari inyigisho nyinshi rero turimo gutambutsa twifashishije urwo rubuga. Ikindi kintu nk'uko umwana ibonye mu matangazo hirya no hino twatangaje ikineye igihe twanatangiye mu buryo butoya bwo guhugura abarimu aho uburyo bw'ikoranabuhanga budashoboka cyane ko buriya hari ibintu bikomeye COVID yatwigishije. Buriya politiki y'ikoranabuhanga mu burezi uko yemejwe muri 2016 yagenaga uburyo ikoranabuhanga turitanga mu mashuri. Ariko se ubu ikoranabuhanga riri mu mashuri ririmo gufasha mwarimu? Oya, ririmo se gufasha umwana kuko bose bavuye mu mashuri barataha barisiga hariye. Niyo mpamvu rero buratwatanye ibyo kuvuga ngo ziriya mashini ziri mu mashuri nizitizwa barimo kugira ngo abarimu dushobore kubahugura bari iwabo mu ngo. Icyo ni icyambere. Ariko noneho aho barazihawe rwose twandikiye ubuyobozi bw'uturere kandi buwe n'amahugurwa agiye gutanga n'abagiye kuyahabwa ukaza ugatira imashini amahugurwa yawe yarangira ukayisubiza ku ishuri kugira ngo undi mwarimu aze ayitire. Ibyo ni ibintu byatangiye twanatanga n'ingero z'amasomo arimo kwigishwa ubu ngubu. Ikindi kintu kirimo gukorwa muri gahunda ni ukuvuga ngo mu by'ukuri uretse wa mwarimu wenda uyu munsi turimo guhugura twifashishije e-learning aho bidashoboka dukora iki? Kandi nkuko mwabyumvise hari ibintu by'ingenzi bizazana n'umwaka w'amashuri uri imbere. Murabizi ko tugiye kwifashisha icyongereza nk'ururimi ruzigishwamo guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. None se nta bintu bigomba gukorwa? Tugomba kumenya icyo nakwita ubumenyi umwarimu afite muri urwo icyongereza hanyuma abarimu tukabafasha, ariko tuzi ngo turamufasha tumuhereye kuri iki cyiciro. Hari ibindi bintu birimo gukorwa kandi bijyanye mu by'ukuri no gushimangira intega y'ingisho ishingiye ku bushobozi aho abarimu bigisha amasomo runaka aho byagaragaye yuko hakiri ibyuho abarimu bagenewe guhugurwa mu buryo mbona nkubona. Nyirango rero niyo mpamvu mwabonye ko twatanze uburyo aho nebura tutakira abantu barenze 30 kuri site ariko bagahugurwa muri ya masomo y'ingenzi abarimu basabwa gutambutsa. Nkavuga ko mu by'ukuri abarimu batari muri shomaje abarimu uyu munsi mwarimu ushaka kubunyamwuga cyane cyane yuko umwarimu utaziyungura ubumenyi nta nubwo azongera gutera imbere mu mwuga w'uburezi nk'uko iri statut y'abarimu ibiteganya. Kuva ku ntera imwe ujya ku yindi ntabwo bizongera kuvuga ngo maze imyaka 5 cyangwa 10 mu ntera uri mukire ku yindi ntera, ntabwo ariko bigenda. No mu zindi nzego z'umutekano bura ntabwo bapfa gutera umuntu ngo amujyane ku yindi ntera. Ugomba kugira ibigwi, ugomba kugira ibintu ushobora kwirata cyangwa se abandi bashobora kukurata. Natwe urahangaha mu by'ukuri kugira ngo utere imbere mu mwuga w'uburezi nuko uzaba waragize amahugurwa ukurikira yaba yawe ku giti cya wishakiye cyangwa se ayo wagenewe. Akaba ari umwanya mwiza wo kugira ngo umwarimu ushaka kuzaba umwarimu w'umunyamwuga rero atasinzira, agomba kugira ibyo yiyungura kandi akazabitugaragariza. Hirya yego deshi ubona ushaka kongeraho ko hari n'akandi kazi kenshi badufasha. Urabizi ko ubu ngubu turiho turubaka amashuri, ibyumba by'amashuri nabo ntabwo bicaye baradufasha, bamwe baradufasha mu masite bayobora ayo masite barakurikirana abarimu barakurikirana uburyo bikora nabo baratanga umusanzu wabo mu kubaka amashuri. Hari n'ikindi gikorwa kinini turimo gukora ubu ngubu cyo kwandika abana bazatangira mu wa mbere bashyashya. Urabizi ko tuba dufite abana mu wa mbere mu kwezi kwa mbere, ariko ubu ngubu hari abandi bageze ikigero cyo gutangira. Tugomba nanone kubamenya dukurikije imibare dufite. Tugenda twandika abana buri mwaka bagera ku 500,000 ariko noneho kubera ko dufite n'amasite mashya aho tuzahanga andi mashuri mashya tugomba kumenya noneho aho abana bari babandi bagiye gutangira mu mwaka wa mbere kugira ngo bitworohere muri planning yacu nitujya gutangira batazirunda ahantu hamwe ari abana benshi kandi wenda dufite n'ahandi dushobora gukorana n'uturere tukabajyana muri ayo mashuri ari hafi aho ngaho. Nicyo gikorwa rero bari baradufasha mu turere tumwe na tumwe bagiye bakora n'abarimu kugira ngo bagende bamenye aho abana aho bari babandikishe kugira ngo nibigera aho dutangire tumenye aho abana bari batagiye gucikana ahantu hamwe.
so byari kunganira gusa ko baticaye ntago ari kwiga gusa ariko nahandi kazi nanone basubiye mu basubiye ku mashuri benshi batangira basa nkaho bategura nubundi kuko tuyo turi tegura batangiye gutegura amasomo kureba uko bimeze gutegura ibyumba by'amashuri kureba ibintu byose bitabo urumva ko nabo baticaye nari nshatse kubaza nyine cyo hirya no hino ku isi wumva na OMS ura muryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima ndetse n'abandi bashakashatsi bagenda bagaragaza ko mu nzego buri bantu bose baririra mu rwego barimo ariko hari n'abavuga bati uburezi mperutse kumva n'icyegeranyo bavuga bati abantu bagiye kugwa mu kibazo gikomeye cy'uko abana bamwe batazashobora gusubira mu ishuri kumva ni impungenge ziri ku rwego mpuzamahanga ubu murashaka kutubwira muri iki kiganiro ko mu Rwanda aho amashuri aramutse afunguye nta kibazo cyabaho cyo cy'ubushobozi bwo kwakira abana bose bagomba kwiga cyo ni kimwe kabiri mufite ubushobozi bwo kongera umubare w'abarimu kuko byanga bikunda byo muzakenera kubongera muri bije mwarabiteguye yego mpere kuri icyo cy'abarimu rebu rira shaka abarimu bari muri recruitment process araza kwivuga imibare irazwi kuvuga ngo abarimu dusanga nkwe barahari turabazi ababuramo bashya tugomba guha akazi kuzana mu mwuga w'umwarimu w'ubwarimu turabazi ariko nayo amashuri mashya azahangwa byose biba byarateganyijwe ikindi cya kabiri ubajije uvuze ni ikibazo gikomeye ku isi yose se dufite ubushobozi bwo kwakira abo bana bose dufite byose turabiteganya niyo mpamvu ubona aka kazi gakomeye cyane ko kubaka ibyumba by'amashuri nivuga ngo dufite abana benshi dufite ubucucike mu mashuri dufite abana bagenda ingendo ndende ariko nanone tugatekereza biriya byumba 2022 mu igenamigambi ryacu twapanga ko dushobora kubyubaka mu myaka itatu ariko urebye ikibazo cya covid nanone twavuze ko abana bazagaruka bakajya gucucikana nanone kandi tuvuga social distancing hafatwa umwanzuro yuko ibyo byumba 2022 byubakwa muri iki gihe cy'amezi amezi nk'atatu urumva ko ni imbaraga zikomeye cyane niyo mpamvu ubona abantu bataryama bubaka ibyumba by'amashuri nabyo ni kugira ngo duteganye ku buryo tugira ubwo bushobozi bwo kwakira abo bana bose bakenewe nidutangira hanyuma umwarimu sako hari wohereje igitekerezo agira ati abarimu mu mashuri yigenga babayeho bate ku ba nyir'amashuri banze kubishingira ngo bahabwe inguzanyo ngira ngo mwigeze kutubwira uko mukorana n'abarimu ariko noneho mugira imikoranire yanyu na ba nyir'amashuri wa mugani mukamwakora ubwo buvugizi kugira ngo mushishikarize ba nyiri ibigo by'amashuri kuba abanyamuryango niba nabo babyemererwa aho kugira umuntu yiyizire nka individu urakoze cyane hari uburyo bwashyizweho hari product twaso yitwa iramiro yari igenewe ibigo by'amashuri kugira ngo babashe gufata inguzanyo zabafasha guhemba abarimu byibuze muri amezi bamaze bicaye batariho barahembwa muri iyo product kuva twayitangira yitabiriwe n'ibigo tumaze kubona ibigo 27 biyisaba ibyinshi twamaze gukora za analysis zose zishoboka turabasubiza tubabwira ibisaba abo tutarasubiza n'ibigo 8 gusa cyamaze gufata amafaranga ni ikigo kimwe ibindi biracyareba uko byuzuza za conditions ariko ziroroshye navuga ngo ntago zikomeye ahubwo bari bafite izindi mbogamizi yuko bari basanzwe bafite n'izindi nguzanyo nini cyane mu yandi mabanke ndetse ugasanga n'ingwate tubasaba bafite ahandi bayitanze cyangwa ugasanga na ibigo byinshi twagiye tubona ko inguzanyo barasanzwe bafite ahandi ntabwo rero wongerera umuntu inguzanyo kandi n'iya mbere atarayishyuraga neza kuko muri assessment dukora tureba ko iyo yari afite na mbere ese yayishyuraga neza akaba yaragizweho ingaruka gusa na covid izo conditions rero zose nizo akenshi nabonye zagiye zibagora kuzuzuza ariko ibyinshi byari byasabye kandi tubikora assessment abazujuje duhita tubafasha tukabaha aya mafaranga kugira ngo bakomeze gufasha abarimu kwishyura hari ikijyanye na rekrutoma y'abarimu ubwo ni muri ya myiteguro mwavugaga mwakomeje kuvuga ibyakozwe ariko nibirimo kwitegurwa kuko byose ni ibikorwa bigendanye hari rero ndakibaza deje wa rebu hari ugize ati hari ibizamini byakozwe bishyira abarimu bashya mu kazi hari uwakoreye kandi agatsinda ikizamini mu karere adatuyemo atese transfer y'amanota iva mu karere kamwe
akayajyana mu kandi bigashoboka byakorwa gute ngo bazakorere hafi y'imiryango urakoze cyane ni na byiza ko mu byukuri anibukije urugendo twagenze mu minsi yashize bijyanye no gushakisha abarimu nagira ngo wenda mbere yuko nsobanura icyo abajije mvuge ku bintu bibiri dufite abarimu bakoze ibizamini tariki ya 10/12/2019 bamwe babonye imyanya ubwo twatangira mu mwaka w'amashuri 2020 ariko hari n'abandi bagiye ku rutonde rw'agateganyo bari bategereje kuzabona imyanya iyo uyu mwaka w'amashuri ukomeza mu buryo bwari busanzwe icyo nabamara impungenge ku bataragiye amahirwe yo guhita binjira mu kazi kandi baratsinze nababwira ko ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo yabahaye amahirwe inashingiye kuri stati nshya y'abarimu ko guhera tariki ya 15/3 bayagiye ku rutonde rw'agateganyo rumara amezi 20 mu gihe ubundi rutonde rw'agateganyo rwajyaga rumara amezi 6 uru nguru rwo ruzamara amezi 20 ubwo rero dufite abarimu 300,000 ariko ari liste d'attente ni liste d'attente ariko urumva ko yashobora guta agaciro urebye tariki ya 10/12 ukabara amezi 6 none se urwo amezi 6 ubu batarashize nkawo yarazongera gukora bushya ariko noneho ari ku rutonde rw'agatanya rufite agaciro k'amezi 20 urumva ko mu byukuri n'abarimu dufite muri babande tuziyambaza muri rwa rugendo rw'amashuri kandi muri aba barimu bari barakoze kiriya gihe buriya twari dufite n'abarimu bakoreye iki hano i Kigali kandi mu byukuri bari baradepoje mu tundi turere cyane ko nk'uko mubizi cyari igihe twari turi mu ikosora ry'ibizamini bya leta ubwo rero twavuga tutse umuntu waje gukosora ibizamini bya leta agakosora hano i Kigali ikizamini ari kimwe mu gihugu nta mpamvu yo kugira ngo ajye gukora Nyamagabe ngo nuko niho yadepoje aho turavuga tuti ntibari hano i Kigali bakorere ibizamini i Kigali ntacyo bitwaye tunafite rero uburyo amanota yabo twayohereje hirya no hino mu turere bakaba bazwi ko arabarimu batsinze bya bizamini ikindi bwo dufite ikindi kiciro cya kabiri cy'abarimu twakoresha ibizamini guhera tariki ya 14/7 amanota ntakuka yarasohotse twarayasohoye tariki ya 30/7 byumvikane ko dufite abandi barimu twashobye kubona bagera ku 15,000 yongera kuri babandi 13,000 nabo biteguye kwinjira mu buburezi ariko abo barimu bose ntabwo bahagije bitewe n'uko ubwo gusanga twarabonye benshi mu isomo rimwe cyangwa se mu masomo amwe wenda ni abarimu b'imibare na fiziki naho dufite benshi abindi ntibabe bakeye ariko nabo ngabo nabafashe ukabateranya 15,000 ugashyiraho bari 3 ntaho bahuriye n'umubare dukeneye w'abarimu umuyobozi mukuru muri minisiteri y'uburezi yavuze dukeneye abarimu bashya 28,000 bajyanye na bya byumba bishya 22,000 byumvikane ko n'ubwa mbere tugiye kwinjiza mu burezi abarimu benshi bashya icyarimwe ari nayo mpamvu none murabara kubakiri bake abarimu dukeneye mu byukuri navuga ko ntabwo mu Rwanda bahari barahari none muvuga ko bakiri bake gute ndasobanura aho ngaho umwaka ushize dukoresha ibizamini nibura hari abatari bakarangije umwaka w'amashuri ndavuga cyane cyane babanyeshuri bari bakoze amashuri y'abarezi ya DDC uko kandi murabize ko tuzifite uko ari 16 ubwo rero umunyeshuri utari wakarangije utari nakabonye na diplome ntabwo yabona amahirwe yo kugera gute yo kudepoza asaba akazi na za kaminuza zitandukanye ntabwo zari zagashyize ku isoko abanyeshuri bazo barangije yewe hari n'abantu batari bakanamanye icyo na muntu yakwita amahirwe ari mu mwuga w'uburezi bavuga ati narangije mu burezi reka njye kwikorera ibindi kandi nk'uko tumaze kubona amasomo y'iki gihe cyane cyane muri ibi bihe umwuga w'uburezi ni umwuga mu by'ukuri bigaragara yuko wagufasha ubwawe ndetse kandi n'irembo ryiza ryo kugira ngo utange n'umusanzu wawe ku buzima bw'igihugu ikindi kintu kinakomeye ni uko hari abantu batari banamenye n'amahirwe yandi yatanzwe ku bantu batize uburezi ariko bafite ubumenyi mu masomo bize ko nabo twabakinguriye amarembo kuza mu mwuga w'uburezi hanyuma tukabaherekeza tubaha amahugurwa ubyanye n'uburyo bwo kwigisha ariko ndagira ngo abadukurikiye mu basobanurire byimbitse nubwo ari byo murimo gukora hari iyo muvuga muti hari abana bari bategereje kurangiza batashobye kurangiza ngo be bakwinjira mu mwuga ariko kandi tukibuka ko ari izo TTC ari iriya College of Education y'Irukara ngira ngo imaze imyaka ishyira hanze hasohokamo abantu benshi bize uburezi abo bantu bose bari mu kazi urakoze cyane abize uburezi bwose ubwo ngeze ku isoko ry'umurimo ku bijyanye n'abize by'uburezi bose muraje gutubwira ko bari mu kazi urakoze cyane icyo navuga ni uko abize uburezi bose ntabwo bari mu burezi ahubwo abize uburezi bagiye banajya no gutanga umusanzu mu bindi bice
by'ubuzima bw'igihugu. Akaba ari nayo mpamvu rero mu by'ukuri twanashimangira ko ari n'igihe cyiza nk'uko na politiki y'igihugu yanabishimangiye ndetse gabishyiramo imbaraga ko abantu bazajya bakurikira inyigisho z'uburezi ari byiza ko bakomeza umwuga w'uburezi cyane cyane ko hari byinshi bahishiwe. Ngira ngo murabyibuka kabineti y'urwa 2020 z'ukwa 2018 z'ukwa mbere 2019 ifata umwanzuro ko abanyeshuri b'abahanga bagana amashuri nderabarezi bagomba kuzajya bishyurwa 50% y'ikiguzi cy'uburezi. Ibyo bintu byaratangiye n'abanyeshuri batwumva uyu munsi wumve yuko 50% y'igihembwe cya mbere cy'umwaka w'amashuri 2020 twayohereje ku matitisi yabo. Hejuru y'ibyo buriya yuko wariza uburezi cyane cyane nk'uko warubivuze abantu barangizaga za TTC bamwe bakaza mu burezi abandi ntibakomeze mu burezi bakigira mu bindi hari amahirwe akomeye bashyirweho. Kurangiza TTC ukigisha imyaka 3 leta izaje kwishyurira 100% ikiguzi cy'uburezi muri kaminuza. Kandi mu gihe urangije kaminuza abandi mwiganye ariko ntibiga uburezi bo gatangira kwishyurwa na BRD ubaza yo kubwira ati akira diplome yawe kubera ko wahisemo uburezi nta muntu uri bukubaze n'igiceri cya 5. Na amahirwe akomeye rero agiye kuzatuma mu by'ukuri babandi barangizaga uburezi ntibaze mu burezi none bazajya baza mu burezi bagatanga umusanzu mu byo bisa. Murakoze cyane DG muri Ministeri y'uburezi. Hari icyo DG muri REB yavuze kijyanye na kuri abarimu barimo guhugurwa bagatizwa computers bakajya mu rugo kugira ngo babashe guhabwa ari amahugurwa mu buryo bw'iyakure. Ariko hari uvuga ati inzandiko basinya bagira nk'ibyangombwa by'indege bituma indege igenda ngo barabasinyisha ngo nitakara kuzayiriha ku giciro cyo hejuru ati mbese ati ku buryo byatera n'impungenge kwemera gufata iyo mashine niko bimeze. Ubundi computer ni umutungo wa leta ntabwo ari y'umwarimu ku giti natwe twese aho dukora twaye computer y'ikigo ugomba gusinya ukazanayigarura wahita akazi ukazayishura ni ibisanzwe ni accountability. Leta itanga amafaranga menshi ku bikoresho bitandukanye mu bigo by'amashuri yaba ibitabo yaba za computer rero ntibakagira impungenge ahubwo bakagombye kuzifata neza. Ni ukuvuga ngo ikigara kugira ngo usinye ni uko uwo mutungo atari uwawe urawutijwe kugira ngo ugufashe mu kwigisha nawe wihugure ariko ukazawugaruza ntabwo bagomba kugira impungenge rwose bazifate neza nibazigarura nta kibazo kiba kirimo rero nabamara impungenge. Reka tu mu kanya turi buze kwakira na telefone z'abakeneye nabona abantu barimo gutanga ibitekerezo ku bwinshi bigaragaza ko insanganyamatsiko igomba kuba ikora ku buzima bwa benshi. Ariko ku itariki 30 z'ukwezi kwa 4 uyu mwaka uko inama ya ministre igenda iterana icyo gihe nabwo yari yateranye hanyuma ifata icyemezo ngira ngo nibwo bwa mbere bari bavuze bati amashuri ni mu kwa 9 reka twibutse uko ari abanyeshuri ari bamwe mu bayobozi b'ibigo ndetse n'impuguke bavuze icyo gihe. Twibajije se umwaka bazabanira nyine dusubiremo bizagenda gute umwanya mwinshi tuzawumara tukiri kwiga nyine ibyo twakabaye twarize muri iki gihe cya lockdown. Hari imbaraga twari twaratanze mu gihembwe cya mbere ubwizo nazo nyine turazisiga inyuma ahubwo dutangirane n'ibindi bishya ahubwo batugiye neza bazagabanya nyine amafaranga y'ishuri bakayagabanya twakwe n'undi ibyo tugiye kwiga none twari twabyize no gusubiramo. Mu by'ukuri uko leta yadufashije muri bino bihe bigoye dutambutse twarabishimye ariko tukibaza ngo mbese bizanakomeza umushahara ukomeze kuza tudakora. Ni umwanzuro urebye watugoye bitewe n'uko urabona twishyuraga abakozi kuko abanyeshuri babashije kwishyura kuba rero nta bundi bushobozi dufite cyangwa se nta handi tuvana izindi nkunga bizadusaba ko abakozi tuzaba tubahagaritse wenda nk'igihe cy'amezi 3 hanyuma tukazareba nimba tuzongera kwangaja cyangwa se bazatwemera ko bagaruka bakaba bazagaruka ariko nyine biragoye kubera ko n'ubundi leta yashyizeho gahunda nziza yo kuba bakomeza gukurikirana amasomo mu rugo bikaba bidushimishije rero ko n'ubundi mu kwezi kwa 9 bashobora kuzasubira ku mashuri nk'ababyeyi tudafite impungenge z'uko abana bacu bashobora kuba bagira ikibazo cyo kuba bakwandura uburwayi. Nubwo amashuri menshi yagiye akomeza gukorera ku ikoranabuhanga ntabwo umubyeyi ufite amafaranga ntabwo yayikuraho ubungubu
nanone n'ikindi ku bijyanye n'ubukungu bw'amashuri iterambere ry'amashuri nanone bizagira ingaruka ariko mu busanzwe ni byiza nguko ko batekerezaga mu kwezi ubwo ni intangiriro z'ukwezi kwa gatanu kuko kabinete yari yateranye kuri 30 z'ukwa kane abanyeshuri bati uyu mwaka se ubaye impfabusa niko bibazaga abandi nabo bavuga bati ese leta izakomeza duhembe tudakora ese mwarakomeje murabahemba wa mugani icyo yavuze ngo tudakora ariko mwavuze ko bakora yego urumva icyo giye bumvaga ko bagiye kwicara gusa badahembwa ariko akazi karakomeje uretse cyagihe cyaguma mu rugo nyine dufungiranye bo ntago bashobaga kujya ku ishuri kwigisha ariko urabizi ko bakomeje guhembwa na nyuma yaho aho dusohokeye barakoze bakomeje gukora reka mpindura ikibazo ubu mwarimu muri aya mezi atanu akora iki muri aya mezi atanu ndibaza DGREB yari yabisobanuye hari amahugurwa bagiye babaha hari abategura amasomo bajya kudufasha ku ishuri dore nabisobanuye kwandika abana n'ibi bintu byo kubaka amashuri afite ibintu byinshi bari kugura nabo mwabonye ibyo bavuze muri social media ngo mwarimu ngo agiye kuba umuyede nabaye umufundi nabyo ndabisobanura mwarimu ntago yagiye kuba umuyede gahunda yo kubaka ibyumba by'amashuri mu buryo budasanzwe buri muntu wese azatanga umusanzu nawe barore tuzaza gusaba umusanzu wawe ntago tuzakwita umuyede twese tuzakora ako kazi urumva babifashe nabi babita abayede ntago barimo ari abayede ahubwo abarimu batanga umusanzu wabo batanga umubyizi nk'uko nawe nanjye na minisita w'uburezi nawe atanga uwo musanzu nk'uko nabisobanura ku bijyanye n'ubukungu ongera ngo umuyobozi wa umwarimu sako murabyumvise abo nabo muri leta ariko bagarutse ku kintu cyo kuvuga ngo amashuri yarabeshejweho wenda mwese murafatanya amashuri yarabeshejweho nuko ababyeyi bariha bakavuga batese ubungubu ababyeyi ntibarimo gutanga minerivare kandi birumvikana kuko abana ntibari ku ishuri nta mpungenge z'uko amashuri amwe azafunga bamwe bagatakaza n'imirimo sinzi niba ari we nkibaza ariko reka nkibaze muri REB urakoze cyane barore icyo twakwemera kandi kinagaragarira amaso nuko icyorezo cya corona virus cyageze ingaruka ku buzima bw'isi muri rusange hanyuma noneho no ku rwego rw'igihugu birumvikana yuko wagiye unabibona muri za business ukabibona mu mahoteli hirya no hino tugarutse no mu burezi rero ingaruka birumvikana ko ziraza nazo zikagaragara cyane cyane ku mashuri atari yakageze icyo umuntu yakwita igihagararo gihamye buriya amashuri yose ntago afite amateka amwe ari amashuri abakiri mashya cyangwa se nanavuga yuko aba agikeneye kwiyubaka buriya icyo umuntu yavuga ni uko ku mashuri yigenga buriya ni ishoramari riba ryarakozwe hari igihe rero ishuri riba rikiri muri icyo nakwita kwiyubaka rikirwana no gushaka kuzuza ibipimo ngenderwaho mu mashuri ariko rinashaka rimwe na rimwe no kwagura ibikorwa wenda ushobora kuvuga uti nari mfite ishuri ry'incuke nateganya gushyiraho ishuri ry'amashuri abanza ndashaka no gushyiraho ishuri ry'amashuri yisumbuye cyangwa icyo cyiciro bigatuma mu by'ukuri wenda ishuri hagati hari bari ryarafashe nk'inguzanyo kugira ngo rishobore kugera kuri ibyo birumvikana rero ko bizagira ingaruka cyane ko niba ari inguzanyo warafashe ugomba kuyishyura ariko icyo twavuga ni uko ayo yose ni amasomo buriya no mu ishoramari dutekereza ko wa mugani ari ibintu bikomeye abantu bagomba kwiga ko ibihe biri imbere navuga ko biri ahandi umuntu yavuga ati narafatishije cyangwa se imbere nta kibazo gihari ushobora gutwara nka kwako n'umuhanda ugenda ugahita uhura n'ibihu hari ibintu rero uvuga uti umuhanda nta muntu utambuka wajya kubona ukabona umuntu avuye mu mpinga hejuru arasimbutse kandi wowe mujye wagendaga mu 120 harya bigenda bite iyo ugiye gufata feri ibyo byose imodoka irakugora kugira ngo ihagarike ibihe rero bya covid bitweretse ko mu by'ukuri abantu ndetse na za guverinoma n'abashoramari muri kwa gukora ishoramari cyangwa se muri rwa rugendo rw'uko tugenda umuntu hari ibyo agomba guteganya ko bishobora kuba byaba akavuga uti nakwiyambaza iki cyangwa se nabigenzane nicyo kintu gikomeye ariko ntekereza yuko twebwe tubona amashuri yigenga mu by'ukuri nk'abafatanya ibikorwa mu burezi cyane cyane ko nayo arerera u Rwanda ntabwo twifuza rero kuyabona afunga ahubwo twifuza kubona ko mu by'ukuri nayo yakongera kwegura umutwe cyane cyane ko yanashyiriweho uburyo bwihariye umuyobozi w'umwarimu sako araza kuzisobanurira abufasha kugira ngo mu by'ukuri nayo ubwayo mwanumvise ko amenshi yatangiye no kubagana hagati aha ngaha akoresha amahirwe yabashyiriweho buriya kugwa
ni kimwe we na Yesu Kristo yaguye inshuro eshatu ariko se yara yaheze hasi yaragwaga kongera gahaguruka kagenda natwe rero ntabwo twavuga ko ibinge batari ibi abantu baguye ariko ikibi ni ukugogwa herayo ni ukugwa cyangwa se ugasitara ariko kongera haba hari twumvise leta hari ingeri z'ubuzima bw'igihugu yageneye inkunga cyangwa se muri cya kigega cyo guherekeza iterambere kugira ngo hatagira inzego zihungabana ku buryo bukomeye ese mu mwarimu sako nka bank kandi nka koperative ifite abanyamuryango bangana uko bangana kuri ni benshi bakeneye amikoro bakeneye kuzahurwa mu mibereho n'ubundi umwarimu agomba kujya mu ishuri hari uko ameze mu nda si we wenyine kandi uko yambaye haba hari inkunga leta yabageneye se murateganya kujya gukomanga muri leta muri guverinoma gusaba kunganirwa murakoze nkuko nabibabwiye na mbere ubusanzwe umwarimu sako hari inkunga leta arisanzwe ibagenera twari dusanzwe dukoresha navuga ngo mu gihe gisanzwe yakoreshejwe neza ari nayo nyine igenda yongera ubushobozi avuye makomeza kongera ubushobozi dukoresha kugeza uyu munsi rero navuga ko mwibi bihe ayo turi gukoresha ari ayo twari dusanganywe nta yindi nkunga idasanzwe yagenewe umwarimu sako kubijyanye n'ibi bihe bya covid ariko warubajije tese muteganya ko ari aho mwajya gukomanga nkuko nabibabwiye na mbere dukoze assessment tukabona ko ubushobozi dufite uyu munsi butari guhaza needs z'abanyamuryango cyane cyane nk'iriya product twashyizeho yiramiro tubonye ko abatugana babaye benshi wenda tukabona ubushobozi bubaye bukeya ntibyatubuza kujya gukomanga kandi tuzikore tari umubyeyi yatwumva ariko kugeza uyu munsi ndatekereza ko tutarakenera kujya gukomanga hanyuma muri ministeri rero muri aya mezi atanu muri uko kuvuga ngo bigo bimwe yatangaje ko abakozi babaye bahagaze mu gihe cy'amezi atatu nyuma bakongera bagasuzuma bakareba hari aho bagiye baba bati turabaha cya gatatu cy'umushahara bibiri bya gatatu by'umushahara bitewe n'amikoro ese nta gukimbirana kwaba kwaraje ngo kunabagereho ngo mujye kujya gufasha abantu abakozi n'abakoresha Hari abarimu bagiye bandika bavuga ko ibigo byabo ntacyo bibafasha cyane cyane ndavuga amashuri yigenga bagiye batakamba bamwe tukabafasha tukabohereza umwarimu sako bagiye bandika benshi akenshi uribuka ko na minisiteri y'imari n'igenamigambi bashyizeho ikigega gifasha private sector bwo muri rusange abantu bafite za business zagiye zihura n'ibibazo kubera covid n'amashuri arimo ubwo icyo gihe byasabaga ko ari ikigo kijya gufata iyo nguzanyo kugira ngo gifashe abarimu ntabwo ari umwarimu ku giti cye icyo gihe rero hakaba n'ibigo byagiye bisa nk'aho bigenza make badashaka gufata iyo nguzanyo ubwo rero bakomeje kwandika bakomeje gutakamba bamwe twagiye tuvugana hari n'ibigo twagiye tuvugana nabyo ukabona bagiye babafasha mu by'ukuri abenshi hari ibigo byahise byihuta cyane bakafasha abarimu babo bakajya umwarimu sako bagafata izo nguzanyo hari na za prive n'ubundi zagiye zifatanya n'ababyeyi mu by'ukuri bidasaba ko bajya gufata inguzanyo ugasanga ababyeyi bigishiriza aho ngaho nibo basa nk'aho bafasha icyo kigo kuko akenshi urebye za prive zakomeje no kwiga cyane online urumva rero hagiye haba ibyo bintu bitandukanye ariko akenshi kuko minisiteri y'uburezi niyo ireberera ibintu by'uburezi mu gihugu natwe byagiye bitugeraho urakoze cyane reka twumve icyo nyakubahwa minisitiri w'intebe yavuze ubwo yari mu nteko ishinga amategeko ku bijyanye n'ikifungurwa ry'amashuri mu kwezi kwa cyenda icyo gihe abantu bari bavuga ngo mu kwezi kwa cyenda ariko aza gutanga ibisobanuro ndetse na minisitiri w'ubuzima aza kubigarukaho ubwo yari hano muri radiyo rwanda dufite abana biga amashuri abanza buriya miliyoni ebyiri n'igice ibihumbi magana atanu tukagira biga amashuri yisumbuye bari hagati y'ibihumbi hafi magana arindwi mirongo itandatu ntabwo gutangira nyine tuzareba uko icyorezo kimeze kuko nyine biragoye n'abana batoya ariko ikindi kintu tuvuga muri aya mashuri buriya harimo no kwibaza ko hagati nk'uko mubizi n'inzego zinyuranye z'isi zirashakisha n'urukingo n'umuti ubwo harimo no kwizera ko igihe umuti wa covid wabonetse ubwo n'amashuri agatangira icyo gihe nubwo tutazi igihe uzabonekera niba tuzi ko n'uwarwarira kwivuza ariko ndagira ngo mbabwire ibintu by'amashuri ntabwo biri otomatike rwose mu kwa cyenda ngo amashuri yatangiye ni ibintu twavuga ko mbere yo kwa cyenda nta gishoboka nyuma yo kwa cyenda ho twareba dukurikije uko icyorezo kizaba kimeze hari izindi gahunda zitazapfa gufungurwa tugifitiye imibare izamuka gutya sinzi niba hari umubyeyi wakwishima ko umwana aguma mu rugo kandi ari we wakoresheje ibirori mu mugoroba washize
igitaramo cyabereye iwe ariko ubuga cyavuga ngo umwana wanjye ndashaka asubira ku ishuri asubire ku ishuri gute warayikoresheje ibirori abahabwe bose banuye aha ubwo kwa cyenda no kuzakomeza bakabisuzuma ariko se buriya abantu yo bubise communication nk'izi baravuga bati noneho kaminerivare twateganya guhashaka yabagashyize mu bindi umubyeyi uri butekereza cyo arabatekereje arebye hafi biragenda bite bitegura iki singiye kubavugisha icyo cabinet itavuze ariko hagati abantu bitegura iki urumva umubyeyi nk'uwo twamugira inama yuko ntayajyane mu bindi kuko igihe cyacyo cyose dushobora gutangira ubwo cabinet yeje ubwo ndavuga icyo yavuze amashuri azakomeza gufunga mu gihe hakinozwa isesengura ry'inzego z'ubuzima n'iz'uburezi ku bijyanye n'uburyo amashuri yakwigisha hubahirizwa ingamba zo kurwanya COVID. Ni ukuvuga ngo hari isesengura turiho dukora. Turiho turakorana na Minisiteri y'Uburezi, dukorana na Minisiteri y'Ubuzima na RBC. Turiho turateganya turareba ni gute amashuri azafunga. Urabona hano ntago bakivuze ngo azafunga kugeza mu kwa cyenda. Ariko baragaragaza ko hari isesengura riri gukorwa. Isesengura rikorwa. Buriya rero abaturage iyo twicariye iwacu muri salo tuganira, umuheta avuga ngo ngo yewe ngo ibyo mu kwa cyenda nta bigihari. Niba hari na kaminerivare yari yabitse, umuntu yaba agiye mu bindi oya bakomeze babike minerivari babikira abana bakomeze bazigamira abana kuko igihe cyacyo cyose dushobora gutangira ntawe ubizi ngo ni mu kwa cyenda ngo ni mu kwa cumi ariko iryo sesengura niryo rizagaragaza igihe tuzatangira deje wa REB udukurikira ati kuki amasomo yose atigishwa kuri radiyo na televiziyo urugero IPRC kabira ati kaminuza yo kuki zitigisha kuyakuri urakoze cyane wenda tenuka rino byo mfite mu nshingano ndavuga amashuri abanza ayisumbuye ndetse n'amashuri nderabarezi buraniyo nibanzeho ariko bura tugira n'amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro atari ku rwego rwa kaminuza tukanagira buriya n'amashuri makuru ariyo by'umwihariko tuzi amwe arebererwa na Rwanda Polytechnic tukagenda kaminuza y'u Rwanda ndetse n'izindi kaminuza zingenga bayi nkusubira inyuma cyo navuga nuko by'umwihariko urubuga rwa UR kaminuza y'u Rwanda urubuga Rwanda Polytechnic ndetse n'izindi mbuga z'amashuri makuru na kaminuza yigenga nazo mu by'ukuri zabashije kubona ubufasha bwihariye binyuze muri bwa bufatanye navuze bw'ibigo bya MTN ndetse na ETE ku buryo nabo banyeshuri nabo uburyo bwo kugira ngo bige bifashishije yakure mu by'ukuri babigezemo icyo nakwita ubufasha bukomeye kugezana n'uyu munsi ku banyeshuri by'umwihariko b'amashuri yisumbuye atari ku rwego rwa kaminuza bo mu myuga n'ubumenyingiro hari icyo nakwita amasomo yabo atari yakabonetse mu buryo bw'ikoranabuhanga ariko Rwanda Polytechnic nk'ikigo kiyareberera kirabizi kirimo gukorana imbaraga cyane cyane ko nk'uko byare bisobanuye na kabineti uburyo bwo kwigisha hifashishije ikoranabuhanga bugomba gushyirwamo imbaraga navuga ko mu by'ukuri coronavirus ni nka wa muntu gutera utiteguye ariko ugomba gushaka ibisubizo muri kwa guterwa rero navuga yuko amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro yo ku rwego rw'amashuri yisumbuye ntabwo ari yakabonye content y'amasomo yose mu buryo bw'ikoranabuhanga akaba ari cyo rero Rwanda Polytechnic irimo gukoraho akaba ari n'impamvu mvuga yuko mu by'ukuri byo umunyeshuri avuga ari ukuri kubera yuko hari igice cy'amasomo yo muri TVET ataraboneka ku rwego rw'ikoranabuhanga kaminuza kwigisha mu yakure yego nabo bafite nk'uko yabivuze twari dusanzwe dufite za e-learning platforms hose uretse ko mbere ya COVID wabonaga nk'aho zidakoreshwa cyane zidafite imbaraga nyuma yaho urumva nk'uko deje yabivuze umuntu yagenda yiga buri munsi nyuma yaho nabo bari bayifite bakomeza kwishyiramo imbaraga bari banatangiye bona amasomo bayatangira kuri iyo e-learning platform na mbere hose ariko byashyizwemo imbaraga cyane numva iryo koranabuhanga ubu ngubu ni hose nuko gusa twasobanuye cyane ibya basic education ko muri TVET no muri kaminuza y'u Rwanda nabyo biriko twanasabye n'amakaminuza yigenga nayo kugira ngo nayo ajye kuri uwo murongo urumva heki zakomeza kuri iryo sesengura turebe nk'uko kabineti yabisabye ejo ngo tujye gushyiramo imbaraga kurushaho turebe ni iki kitakorwaga neza ku mpande zose kuri level zose dufite mu burezi reka twumve abadukurikiye nibura twumve abantu nka babiri nabo bashobora kuba bafite icyo bashaka gusobanuza alo ngira ngo ku murongo wa telefone
Ura alo? Arabemuham. Yego turakumva. Ndi mu mujyi wa Musanze nitwa Uwimana kundi Israel bakunda kwita Sabato w'Inyagatovu. Yego. Musubiriza no batumirwa baturutse muri Ministeri y'Uburezi. Yego barakumva. Mbo ndashimira cyane Ministeri y'Uburezi n'ibigo bishamikiyeho nka REB byateguye iyi gahunda yo kwigisha abana binyuze mu ikoranabuhanga ku maradiyo n'amateleviziyo. Mbo mu by'ukuri bigaragaza yuko ari igikorwa gikomeye kuko niba abana batarabonye amahirwe yo kujya ku ishuri kubera ibikorwa bya COVID-19 byari ibintu biko bigaragaza kwigomwa cyane Ministeri y'Uburezi yari yakoze kugira ngo ifashe abana, ariko ikibazo ubusanga hari uburyo abana badakurikira amasomo, ababyeyi ntibabashikarize gukurikira amasomo, ugasanga abana bari mu bikorwa runaka mu gihe cyo kwiga badakurikira amasomo, bakoreshwa bakora nk'imirimo runaka cyangwa ugasanga mu muhanda barimo barataye agapira. Ese Ministeri y'Uburezi ntifite impungenge y'uko ibyo bikorwa yaba yarateguye bitageze ku bana bose nk'uko bikwiriye? Icyo ni ikibazo mfite. Mbo ni impungenge kandi mu by'ukuri biragaragara kuko urababona kenshi rimwe banakora n'imirimo y'itabakuru, ugasanga barimo barakora barikora nk'amatafari cyangwa barikora nk'amabuye mu mirimo ubona nayo igize nk'ikindi cyaha kuko n'imirimo bidakurikirana. Ibaye Ministeri kugira ngo ikore cyane cyane mu bice by'icyaro ikore ubukangurambaga bukomeye kugira ngo abo bana bakurikirane amasomo, imbaraga Ministeri yakoresheje ntizime zarapfuye ubusa. Urakoze cyane, twakwakira undi. Niba hari undi kuri telefone turamwakira. Yego, alo. Alo, turakumva. Ndi umuturage wo mu karere ka Gakenke, niho nawe Joel. Yego Joel. Nabazaga abo bakozi b'Ministeri y'Uburezi ko ingaruka za coronavirusi zageze muri serivisi zose z'igihugu, aho baba bari gutekereza ku muturage ubwo bavuze bati minerivari bari barayibika, ese nta kintu baba bazagabanya kuri minerivari z'abana? Murakoze kubatanze nyinshi. Urakoze, ikibazo cyawe ni icyo kandi turacyakiriye. Twakwakira undi umwe hanyuma tukagaruka muri studio y'iminota y'ikiganiro yagiye. Alo? Kiriho fasi arore, waramutse. Waramutseho. Muravugana na Ndagije Imana Faustin, ndi mu murenge wa Karembo ni mu karere ka Ngoma. Yego. N'abatumirwa n'abasuhuje. Yego, barakumva rwose. Mu by'ukuri twishimiye icyo kiganiro kijyanye n'uburezi mwabashije gucisha kuri Radio Rwanda. Ariko noneho hano hasi dufite ikibazo cy'abana bacu urebye ubu basa nk'aho batakaye bari kure cyane. None aho usanga aho umwana kuba yabasha kuba yakurikirana radio ngo yumve isomo rigezweho kuri uyu munsi wa none, ababyeyi babahinde bo gushaka ubwatsi bw'amatungo. Ugasanga rero bitewe n'iyo ntibari guha agaciro abana babo ngo bumve ko bagomba kubaha umwanya wo gukurikirana radio ngo bumve amasomo. Tukaba twasabwa ko Ministeri y'Uburezi ko yagira icyo ikora kuri abo babyeyi baba babasha gukoresha abana gutyo ntibabashe gukurikirana amasomo. Yego, murakoze cyane. Murakoze cyane. Reka iminota yagiye, barakoze ara w'Imusanze w'Ugakenke ndetse n'uyu uri Karembo mu karere ka Ngoma. Ngira ngo mwabumvise Minervale kampere kuri icyo rwose. Murakoze cyane. Ku kibazo cya Minervale murakora ubuvugizi, murayigabanya mukurikije ko amikoro nuko. Icyo dukora mu ngo twanahereye mbere hose kureba nka hari ibigo by'amashuri ubona wenda buri gihembwe basa nk'aho bazamuye buri gihe. Icyo dukora ni ugushyiraho umurongo uvuga ngo ntabwo umuntu ajya kongera Minervale uko ashatse. Hari renji, hari ibyo bintu byo turabikoraho, urumva nibatangira nabyo tuzongera tubashishikarize kugira ngo be konge, kuko hari n'ibigo by'amashuri bashobora kuvuga bati ibihe byagenze nabi, bimeze nabi, ntimuzane amafaranga, mwongere amafaranga atayafite, ibintu nk'ibyo ibyo ntabwo byakunda. Tuzabikurikirana bya byose kugira ngo bitaza guhungabanya ababyeyi n'abana kugira ngo badashobora kwiga. Icyo kintu tuhora tugikora kugira ngo hatagira uzamura mu buryo budasanzwe mu buryo yishakiye, ariko bibeho muri renji twifuza. Ikindi ndi buvugeho ni uwo muri Musanze banza yabaje ikibazo cya imbaraga twashyizeho zishobora kuba zipfa ubusa, n'ubu twari twagisobanuyeho.
ntago zapfa ubusa abana bariga n'abarimo bariga n'abandi bose twese bitugira kamano ariko kikajyana nanone cyo n'umuntu wa ngoma bavuze ati ababyeyi ntago baha gakiro abantu urabona ko amasomo urumva n'ubufatanye mu byukuri ubufatanye n'inzego ziba n'ababyeyi cyane cyane kwiga umwana yari ku ishuri usanga ari mwarimu nyine n'umuntu ugomba kumukurikira ariko umwana ari mu rugo n'umubyeyi aho rero tukakangurira ababyeyi tukabibasaba cyane kuko imbaraga dushyiramo amafaranga ajyamo n'ubushobozi tuba dufite ni ibintu byinshi bisaba ko twese tubifatanya kugira ngo bitapfa ubusa rero turasaba ababyeyi mu by'ukuri iki gihe ntabwo ari ikiruhuko iki gihe ntabwo ari icyo kujya gukoresha abana mu mirimo itandukanye ni igihe cyo kwiga turakangurira ababyeyi rero badufashe nibo bari kumwe n'abana nibo bari hafi y'abana badufashe abana biga hari icyabajijwe ntikibajijwe n'uri kuri telefone ariko yohereje ubutumwa bugufi aravuga ngo none ko ba nyir'amashuri banga kujya gufata za nguzanyo z'umwarimu sako ati abakozi babo bakaba barenganiramo bizagenda bite murakoze mu by'ukuri uko twabitekerezaga dushyiraho iriya product twatekerezaga ko hazabaho uburyo abarimu bazumvikana na ba nyir'ibigo kuko birumvikana cyane nanone ku kigo kuvuga ngo ndafata amafaranga mpembwa umuntu adakora cyane ko n'ubwo bushobozi nyine bwaturukaga muri minerivare budahari nawe ni ibintu bimugoye twumvaga ko rero hazabaho uburyo abarimu n'aba nyir'ikigo bazumvikana bakareba n'uburyo ayo mafaranga yazishyurwa cyane ko bafite n'izo mpungenge mwakomeje kugaragaza bavuga ati se turamutse tutabashije gutangira aya mafaranga twishyuye abarimu cyangwa se umwarimu ageze gutya akibonera akazi muri leta ntagaruke kandi ngewe naramwishyuriye atari gukora byagenda gute ibyo byose rero ni ibibazo bagiye baganiraho abo twabonye n'ababashije kubiganiraho bakabyumvikanaho ahandi ugasanga haracyarimo uruntu ku buryo batabashije kubyumvikanaho abashoboye kumvikana nibo dutegereza tukagerageza kubafasha ariko ubundi ikibazo kiri iwabo ntikiri iwanyu sinzi hasigaye iminota buri muntu arasigarana nk'umunota umwe n'igice umunota umwe n'igice ariko reka mpere na mbere yuko mbaho umunota umwe n'igice haba hari inkunga yihariye yatanzwe n'abibaza minisiteri ku barimu inkunga tugeze twumva inkunga z'ibiribwa hamwe na hamwe ese abarimu cyane bo mu mapurivi aba leta bo mwarabahembye ngira ngo aho ho nta n'ikibazo gihari ariko se mwatekereje kuri aba bo muri za purivi inkunga yagiye itangwa kuko bose mubabereye ku isonga yego uribuka mu gihe cyaguma mu rugo abantu bose bicaye bamwe badakora ofukose abarimu ba leta bo barahembwaga ariko hari gahunda yo kubafasha abantu bose bagomba kubona amafaranga ari uko bakoze iyo gahunda yarabaye rero ku bantu bose n'abarimu nabo yabagezeho urumva cyagiye babafasha babaha byibuze ibintu by'ibanze ibiribwa ibijyanye n'isuku ntago barobanuraga kuvuga ngo uyu ni umwarimu cyangwa uyu akora kandi barebaga abantu bose nabo byabagezeho dusoza rero deje wa rebu urugendo rw'amezi atanu batigeye aho amasomo uwuhe murage urakoze icyo mu kugisubiza ndavuga ko mu by'ukuri dusigiye isomo rikomeye ry'uko uburyo bwacu bwo kwigisha butagomba kurambiriza ku kuvuga ngo umwana yicaye mu cyumba cy'ishuri mwarimu amuhagaze imbere tugomba kurenga kwigisha ikoranabuhanga tukigisha twifashishije ikoranabuhanga ikindi tugomba gutanga ibikoresho by'ikoranabuhanga duhereye kuri mwarimu urabizi imbaraga twagiye dushyira mu minsi yashize umunyeshuri ubu noneho turashaka guhindura umuvundo kandi ni ibintu bizakunda mbaye noneho nkurenga n'uwo murongo dushaka gufata rwose hanyuma mbaye nkunganira umuyobozi mukuru w'iminisiteri y'uburezi ndavuga utuntu tubiri natwo nihuse icya mbere ni uko ababyeyi hejuru yo kubika minerivari bagomba no kuzirikana yuko umwaka w'amashuri utaha uzatangira gahunda yo kugaburira abana ku mashuri inaza mu mashuri abanza buriya twagira umwana wo mu mashuri abanza yiga mu wa gatandatu hari mukuru wiga mu wa mbere w'amashuri yisumbuye uwo mu wa mbere w'amashuri yisumbuye akarya kandi wa wundi murumuna wo mu wa gatandatu nawe arirwa ku ishuri ntarye kandi ntarajya kurya mu rugo bivuze ko mu by'ukuri gahunda ya school feeding yo kugabura abana mu mashuri bose mu mashuri yose ya leta n'afatanya na leta byumvikana ko n'amashuri yigenga nayo agomba gukopera ni ikintu kigomba gufata umurongo hejuru rero ya minerivari ababyeyi nabo bazirikana uruhare bazagira mu kugira ngo iyi gahunda ya school feeding ifate umurongo akanyuma ni uko hejuru ya wa mwana batubwira mu muhanda utari gukurikira inyigisho na wa wundi ufite radiyo cyangwa televiziyo imbere ye niyige nka kwa kundi dukurikira misa kuri radiyo cyangwa televiziyo igihe cya misiyo kigeze ntabwo uri kuvuga uri kwirukanka n'igihe cyo kwiga rero umunyeshuri mu by'ukuri
niyitware nkuri imbere ya mwarimu nafatika inikaramu nakurikire kugira ngo inyigisho ziri gutambuka azisigarane zimugira kamaro umwarimu sako mwizi iki ameza atanu murakoze cyane nange icyo navuga navuga nk'ibintu bitatu cyane cyane nuko komera kubyo nakita technology ndabivuga mu buryo bw'uburyo yadufashije cyane gufasha abarimu ibihe cyane cyane ko twatumaze kwinjira muri mobile banking hamaze gushyirwaho ingamba z'uko abantu badakwiye gufata amafaranga iyo tuza ko batutari muri ya mobile banking ndibaza ko byari kuba urusaku rwinshi batabasha ku accessing account zabo nkumva rero tuzakomeza gushyira imbaraga mu bijyanye n'ikoranabuhanga mu buryo bwo gutanga service cyane ko nanabamenyesha ko no mu bijyanye hariyo turi gutegura ya urubuto e-payment izadufasha kwishyura Minervare hakoreshejwe iryo koranabuhanga aho tumaze kugeramo ibigo 78 bimaze kwiyandikisha ndetse biziyongera amashuri yatangiye ikindi twigiyemo cyane nuko dukwiye guhora dukora need assessment zo kumenya ibibazo abanyamuryango bacu baba bafite tugashyiraho product zijyanye zisubiza bya bibazo bafite ubango ntitwicara uko ikibazo kibonetse tugahita tujyana na situation ihari muri icyo gihe hanyuma ikindi navuga nuko twashishikariza abarimu umuco wo kwizigama kuko benshi babibonyemo ubu ngo hari uburyo nakita ngo buri force babwitaga ko ari force iri agatanu kujana tubakata ku mushahara ariko abenshi uyu munsi babonye inyungu zirimo nta nubwo kenshi bajyaga bifuza ko bayasubizwa ariko uyu munsi babonye inyungu zirimo mu kwizigamira ndetse twabonye bizamuka ko abantu bari kuza kwizigamira ku bushake ku zindi product twashyizeho nkanzigamira nige igenda yiyongera umunsi ku munsi uko abantu bamaze gusobanukirwa umuco wo kwizigamira nibyo murakoze cyane deje muri Mineduke yabivuze ko hari byinshi bigiyemo kandi hari nibyo bagikomeje gukora cyane ariko ubutumwa mwatanze nuko uyu mwaka utabaye impfabusa nuko utabaye umwaka w'impfabusa amasomo yatanzwe yagikomeza gutangwa barimo ntibicare barahugurwa reka dutegereze twavuze muri iki kiganiro ntituri buvugisha abatumirwa icyo cabinet itavuze no gukomeza gukurikira iryo sesengura barimo gukora igihe nikigera amashuri azafungurwa ariko buri mwana wese akazajya mu ishuri ntabyo kuvuga ngo mwara pharmacie ngo ntimuzajya kwiga ibi bintu dukomeze kubusubiramo UN yashinzwe mu nyungu bwite yitirirwa inyungu rusange dukwiye kubanza gutandukanya ukuri n'inyito Tubasuje tubifuriza umunsi mwiza ujyanwa mu ijuru rya Bikira Maria Assomption kubemera Bikira Maria bandikanye namwe umunsi mwiza ariko tunabaha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi makuru cy'ubunyamakuru mugezweho nk'uko bisanzwe nange Nyirarukundo Xavera hamwe nange Jean Daniel Sindayigaye Jean Daniel umunsi mwiza Xavera twanzikire he Taka iki kiganiro cyanone tucyanzikire muri muri vuga ko umukuru w'igihugu Paul Kagame yagira ati uburezi bufite ireme nibwo buzagena iterambere ry'umugabane wa Afrika nibyo rero ikinyamakuru The New Times cyateruye kigira kiti quality schools will define Africa's prosperity said President Kagame umukuru w'igihugu yabigarutse ejo bundi kuwa kane ubwo umuryango Mastercard Foundation wamurikaga ibyavuye mu bushakashatsi wakoze ku burezi bwo mu mashuri yisumbuye ku mugabane wa Afrika no bushakashatsi bwibanze ku kamaro k'amashuri yisumbuye muye mu guhura ubyiruko bumenye ufite ireme butuma rutanga umusaruro kandi rukabasha no guhatana ku isoko ry'umurimo aho ikoranabuhanga ririmo gutera imbere no bushakashatsi kandi bwitaye kukureba amavugurura n'udushya byafashe inzego zose mu kunoza uburezi bw'amashuri yisumbuye umuyobozi mukuru wa Mastercard Foundation Rita Roy yavuze ko ubwo bushakashatsi bwerekanye ku ishoramari n'amavugurura mu mashuri yisumbuye byihutirwa cyane kandi bigakorwa mu buryo burambye kugira ngo urubyiruko rwose rutegurirwe kugendana n'impinduka umurimo zirimo kuba kuri iyi si aha niho Ritaro yagize ati iterambere ry'ikoranabuhanga n'izindi mpinduka byamaze guhindura imiterere y'umurimo muri Afurika abakiri bato yabavuye mu mashuri yisumbuye bagomba kwinjira ku isoko ry'umurimo bafite ubumenyi bwose kandi bukenewe yakomeje avuga ko kugira ngo ibi bishoboke abakiri bato bakwiye gutegurwa bagahabwa ubumenyi bukenewe n'abakoresha kandi bukaba bwanafasha kugera ku ntego igihe bahisemo kuba barwiyemeza mirimo Perezida Paul Kagame nawe yashimangiye ko amashuri yisumbuye agomba kuba ku isonga mu gutuma urubyiruko rubasha kugira uruhare mu iterambere rya Afurika atikijondanye ati iterambere rya Afurika rizagenwa n'ireme ryiza ry'amashuri yacu kandi amashuri yisumbuye
ni nk'inzira itegurira abakiri bato kuzakora neza umurimo. Umukuru w'igihugu yakomeje avuga ko kugira ngo bigerweho ubumenyi n'ikoranabuhanga bigomba kuba inkingi mwikorezi, kandi hagakorwa amavugurura y'integanyanyigisho agahuzwa n'uburyo bugezweho bw'isuzuma bumenyi no gukoresha ibizamini. Yongeyeho ko hakenewe ko ku mugabane wa Afurika hakosoka imyumvire imiryango imwe n'imwe ifite ku kwiga imyuga, aho usanga hari uko irutishwa ubundi burezi busanzwe, kandi byose byagahujwe bigakorwa ku bufatanye bwa guverinoma, abikorera na societe civile. Wahoze ari perezida wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf we yavuze ko kugira ngo amashuri yisumbuye agendane n'impinduka mu burezi hakenewe ishoramari, uburezi bufite ireme kandi buri mwana akajya mu ishuri nta nzitizi. Agendeye ku buryo icyorezo cya coronavirus cyashegeshe urwego rw'uburezi cyane cyane muri Afurika, Madamu Sirleaf yavuze ko ishoramari mu burezi ariyo rizatuma uyu mugabane wongera kuzahuka nyuma y'iki cyorezo. Mastercard Foundation ni umuryango udaharanira inyungu wo muri Canada ukaba utanga ubufasha mu kubaka ubushobozi, uburezi, guhanga akazi no kwegereza abaturage serivisi z'imari. Xavera duhindura ingingo, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta hari icyo yavuze. Yagize ati nta nyungu zo kubuza impunzi z'Abarundi gutaha. Uyu ni umutwe w'inkuru yanditse mu mvaho nshya ikomeza ivuga ko Leta y'u Rwanda yatangaje ko yatunguwe no kumva ijambo rya Perezida w'u Burundi ashinja igihugu cyo mu karere atavuze izina nubwo byumvikanaga ko atunga urutoki u Rwanda. Icyo gihugu gishinja ngo gufata bugwate impunzi z'Abarundi zagihungiyemo guhera muri 2015. Ubwo yaganiraga n'abanyamakuru ku wa gatatu w'iki cyumweru, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga akaba n'umuvugizi wa Guverinoma y'u Rwanda Dr. Vincent Biruta yagaragaje ko nta kibi u Rwanda rwigeze rutekereza ku Burundi, ndetse ko nta n'inyungu rufite mu gucumbikira impunzi z'Abarundi. Yavuze ko bitangaje kumva Perezida w'u Burundi Ndayishimiye Evariste ariwe watangaje ko u Rwanda rucumbikiye abanzi b'u Burundi rukanafata bugwate Abarundi baruhungiyeho. Ati nta nyungu zo kubuza impunzi z'Abarundi gutaha, kugeza uyu munsi nta cyananiranye kubera ko kugira ngo impunzi zisubire mu gihugu cyazo byaturuka ku ruhare rw'igihugu kibakira, ikizicumbikiye, ndetse n'ishami rya Loni ryita ku mpunzi HCR. Iryo jambo Perezida Ndayishimiye akaba yararivuze mu cyumweru gishize arivugira muri komini ya Busoni mu ntara ya Kirundo ihana imbibi n'u Rwanda, aho yavuze ko u Burundi ngo butazagirana ubucuti n'icyo gihugu ateruye ngo atangaze. Akaba yaravuze ko gicumbikiye abahunze u Burundi nyuma yo gukora amarorerwa. Minisitiri Biruta nawe yavuze ko u Rwanda rwiteguye gukomeza kubana neza n'ibihugu byose birimo n'ibyo mu karere ruherereyemo, ariko yongeraho ko hari ibihugu birimo u Burundi bimaze kugaragaza ko nta bushake namba bifite mu kuzahura umubano w'impande zombi. Minisitiri Biruta yabwiye abanyamakuru ati mu gihe hari utabishaka byagorana kugira ngo tubane neza, u Burundi nibwo bwabigiramo ubushake. Muri icyo kiganiro n'abanyamakuru kandi Minisitiri Dr. Biruta yanagarutse ku mubano w'u Rwanda n'ibindi bihugu birimo na Zambia, avuga ko umubano w'ibihugu byombi u Rwanda na Zambia ngo nta gitotsi na kimwe kiwurimo. Ni nyuma y'uko Karekite Nsabimana wise Sankara uri imbere y'ubutabera bw'u Rwanda kubera ibyaha ashinjwa birimo n'ikiterabwoba avuga imbere y'ubucamanza ko ngo umutwe w'iterabwoba yari abereye umuvugizi waterwaga inkunga na Perezida wa Zambia Edgar Lungu. Minisitiri Biruta yavuze ko babiganiriyeho na Zambia kugira ngo bamenye ukuri kw'amagambo ya Nsabimana, yongeraho ko u Rwanda narwo rwabyumvise bwa mbere rubyumvanye Nsabimana mu rukiko. Ati twabyumvise nk'uko n'abandi bose babyumviye mu rukiko, ariko Perezida wa Zambia yahise yohereza Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga nk'intumwa yihariye azanira ubutumwa mugenzi we w'u Rwanda. Icyo twavuga nuko ibyo yavuze yabivugiye mu rukiko kandi uwabivuze nawe arahari. Twahaye rugari Zambia ngo yohereze intumwa zayo zize kuganira nawe zicukumbure isoko y'ibyo birego. Nta kabuza intandaro y'ibyavuzwe igomba kurushaho gusobanuka, gusa ntacyo byigeze byangiza ku mubano wacu na Zambia. Tuzakomeza dukorane dushakishe intandaro yabyo. Ati tuzakomeza dukorane dushakisha intandaro yabyo. Hagati ariko Minisitiri Biruta yagaragaje ko hari imitwe y'abagizi ba nabi bashishikajwe no guhungabanya umutekano w'u Rwanda ikorera mu bice byinshi byo ku mugabane wa Afurika no ku isi, harimo ndetse na bamwe baba mu gihugu cya Zambia bakorana n'iyo mitwe, kandi ubuyobozi bw'icyo gihugu ngo bukaba bubazi. Ku bijyanye n'umubano w'u Rwanda na Uganda, uwo Minisitiri Biruta yanyomoje ibikubiye mu ibaruwa y'ibiro by'umukuru w'igihugu cya Uganda yo ku itariki ya 4 muri uku kwezi kwa 8 ishinja u Rwanda gushotora Uganda. Muri iyo baruwa hari aho ivuga ko abasirikare b'u Rwanda baherutse kujya muri Uganda bagahohotera abaturage. Ibi Minisitiri Biruta yabivuze ko nta kuri kurimo, agira ati ko nta kuri kubirimo, amaze agira ati iyo baruwa ya Uganda nk'uko twabivuze ni ibaruwa ubuyobozi bwandikiye abandi bayobozi ba Uganda, ntabwo ari ibaruwa batwandikiye. Ariko yavugaga ibibazo birebana n'u Rwanda, ntabwo twabashije guhamya niba ariyo koko, ariko nta n'uwayihakanye mu bayanditse. Icyo tugomba kurebamo rero ni ibivugwamo tukamenya icyo bigambiriye
n'uburyo twabyitwaramo. Berekeze amaso mu gitangazamakuru El Journal, aho ikigo mpuzamahanga gishinzwe iby'indege za gisivili OAC mu Gifaransa gishimira u Rwanda kuba rwubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi mu by'indege. Iki kigo kivuga ko u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere ku isi byubahirije amabwiriza yose ajyanye no kurinda ubuzima bw'abakora ingendo zo mu kirere by'umwihariko muri ibihe byo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Kikavuga ko u Rwanda rwasubiye ku ingendo zo mu kirere rwujuje ibisabwa byose cyagaragaje mu mabwiriza agamije kurinda abagenzi n'abakora mu rwego rw'indege. Guhera tariki ya mbere muri uku kwezi kwa Kanama, Xavera, nibwo u Rwanda rwasubiye ku ingendo rusange zo mu kirere. OAC ikaba ishimira u Rwanda kuba mu bihugu bike ku isi byasubukuye izo ngendo nyuma yo gushyira ingufu zihagije mu myiteguro igamije kurinda abakora mu ndege ndetse n'abagenzi muri rusange. Barika Shamba, umuyobozi w'ishami rya OAC rikorera mu burasirazuba n'amajyepfo ya Afurika, yavuze ko imbaraga u Rwanda rwashyize mu myiteguro ari izo gushimirwa ndetse anasaba ibindi bihugu gufatiraho urugero. Leta y'u Rwanda yanashimiwe kuba yarashyigikiye ibikorwa byo kuzahura ubukungu mu rwego rw'indege, by'umwihariko hasigasirwa imirimo myinshi yashoboraga gutakara. Perezida w'ishami ry'ikigo mpuzamahanga gishinzwe ingendo zo mu kirere muri Afurika no mu burasirazuba bwo hagati, Mohamed Ali Bakri, we yagize ati twishimira ko hari leta za Afurika zateye inkunga urwego rw'indege kugeza ubu. Izo ni u Rwanda, Senegal, Cote d'Ivoire, Burkina Faso na Cap Vert. Ibikorwa byazo byarengeye ibihumbi by'imirimo kandi bizakomeza korohereza indege gutangira zigira uruhare rukomeye mu kuzahura ubukungu. Ibyanditswe ku Rwanda tubihinire muri Kati Press mu nkuru igira iti: mu Rwanda hatangijwe uburyo bwo guha buri munyarwanda nomero izaranga ubuzima bwe bwose. Iki gitangazamakuru cyandika ko ubu mu Rwanda hari uburyo bushya bwo kwandikira abavutse n'abapfuye kwa muganga aho kuba ku biro by'umurenge nk'uko byari bisanzwe. Ni gahunda yatangijwe ku mugaragaro na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ifatanyije n'iy'ubuzima muri iki cyumweru. Muri iyi gahunda nshya hakaba hakoreshwa ikoranabuhanga rituma nta munyarwanda uzongera kubaririza ibisekuru bye, kuko wavutse n'uwamubyaye bahita bahabwa nomero iranga ubuzima bwa buri muntu. Iyi nimero yitwa NIN, National Identification Number, izajya ihabwa umwana wavutse, ariko abashinzwe irangamimerere bakorera kwa muganga no mu kagari bazajya baboneraho n'uburyo bwo kwandika ababyeyi be. Profesor Shyaka Anastase, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, akavuga ko iyi nimero ya nini hari nimero isimbura ibyangombwa byose umuntu yajyaga abazwa n'inzego zitandukanye aho yabaga yifuza serivisi hose. Ati nimero ya nini ni ikimenyetso cya byose, ntabwo ari ngombwa kuzana ibindi byangombwa kuko izaba ihagije, nta muntu uzaba akikubaza izindi mpapuro. Iyi nimero nini izazana impinduka zikomeye mu bijyanye n'ubuzima bw'umuntu na nyuma yaho atakiriho. Nini, National Identification Number. Iyi nimero izakuranga uvutse uriho kugeza upfuye. Dukomeze kubasomera ibyasohotse mu binyamakuru. Mu cyumweru gitaha, ikigo cya Afurika gishinzwe kurwanya no gukumira indwara CDC cyatangaje ko ibihugu birindwi bya Afurika bizatangira amasuzuma yo kurwanya coronavirus. Nk'uko tubisoma muri African News, Science et Avenir, Daily News no mu bindi bitangazamakuru bitandukanye, Xavera, ibyo bihugu byiyemeje gutangira aya masuzuma ni Liberia, Sierra Leone, Zambia, Zimbabwe, Cameroon, Nigeria na Maroc. Ibi rero byavuzwe ejo bundi ku wa kane n'umuyobozi mukuru w'ikigo nyafurika gishinzwe gukumira no kurwanya indwara CDC ariwe Dr. John Nkengasong, ukiyobora kuva mu kwezi kwa 11/2016. Dr. Nkengasong yasobanuye ko iki gikorwa cyo gusuzuma kiri mu mihati y'iki kigo cya CDC yo kumenya uko icyorezo gihagaze ku mugabane wa Afurika. Yakomeje avuga ko kugeza ubu muri Afurika bamaze gukora ibipimo bya coronavirus birenga miliyoni 9, ibintu bishimira kuko ngo biri hafi kugera ku ntego ibihugu bya Afurika byihaye y'ibipimo miliyoni 10. Bwana nk'ibihumbi 100 bamaze gukora barenga 24, mu gihe abamaze gukira bo barengaga 780. Kufika icyorezo cyo kwaduka mu mpera za 2019 gihereye mu Bushinwa jondanye, ubu ku isi hose bamaze kucyandura barenze miliyoni 21. Kimaze kandi kwica abantu 700,050. Ariko inkuru nziza ni uko bamaze gukira nanone miliyoni 10. Iyo ni inkuru nziza y'abamaze gukira miliyoni 14. Twerekeza muri Kenya, aho ibinyamakuru byiganjemo ibyo muri icyo gihugu nka The Star, Daily Nation, The Citizen na The Standard bivuga ko umunyapolitiki Raila Odinga ahamagara
guhagararira abanyakenya kwitegura referendum mbere yuko amatora rusange ateganijwe mu mwaka w'2022 aba. Raila Odinga yababwiye mu mvugo ijimije ko uko byagenda kose iyo referendum igomba kuba nta kigomba kuyihagarika. Ibyo yavuze mu mvugo igira iti nobody can stop reggae buriya tugenekereje mu Kinyarwanda bishatse kuvuga ikijondanye. Bishatse kuvuga tugenekereje mu Kinyarwanda ngo babishaka batabishaka nta cyabuze impara gucuranga nobody can stop reggae. Oli Raila Odinga avuga ko nta cyabuze impara gucuranga. Uyu muyobozi w'ishyaka ODM yakuriye inzira ku murima bakomeje gusaba ko iyi referendum yazakorerwa rimwe n'aya matora rusange yo muri 2022 kuri we ngo ni ibintu bidashoboka. Bwana Raila Odinga ati niba bikeneye ko igihugu gikora referendum kirabikora. Byarabaye mu bihugu by'Uburayi mu bihugu byateye imbere muri demokarasi. None ni kuki abanyakenya batayishaka, kuki turi kubwirwa kuzayikorera hamwe n'amatora rusange, ibyo rwose mbabwiza ukuri ntibizashoboka, tuzayijyamo mbere y'amatora rusange. Ati nobody can stop reggae. Mu kugerageza kubyumvisha abanyakenya, Raila Odinga yavuze ko referendum itatwara amafaranga menshi arenze miliyari 2 z'amashiringi ya Kenya, ariyo manyarwanda miliyari 16 kandi ngo nta gihari nk'amafaranga yo kuyikora, mbese ngo amafaranga referendum sayibura. Amafaranga ya referendum aho muri Kenya sayibura. Yakomeje avuga ko amatora muri Kenya ahenda kubera imungu ya ruswa, aho usanga ngo amatora agenda hakayabo ka miliyari 40 z'amashiringi y'icyo gihugu, mbese miliyari zisaga 3 ubaze mu mafaranga y'u Rwanda. Ikindi Raila Odinga yahishuriye abanyakenya jondanye nuko ngo we na perezida Uhuru Kenyatta wo mu ishyaka Jubilee bafite gabasha guhagarika rege rero. Ya bintu by'umwe ko nta cyabuza impara gucuranga. Ekavera ibi byose Raila Odinga yabivugiye mu muhango wo kurahiza abayobozi bashya b'ishyaka rya ODM ejo bundi kwa kane, aho yanahakanye ibivugwa na Vice Perezida William Ruto ko Perezida Kenyatta na Odinga ngo bamaze kunoza inama yo kumutambamira ngo atazaba perezida wa Kenya muri 2022. Aho muri Kenya kandi jondanye igikuba cyaracitse. Ibinyamakuru birimo Daily Nation byanditse ko ejo bundi kuwa kane ariko icyo gikuba cyacitse mu rukiko rw'i Mombasa ubwo abashinwa batatu binjiragamo bambaye imyenda ya kiganga ibafasha kwirinda kwandura indwara. Kubera ukuntu ngo bari bameze Xavera ngo bakinjira rero mu rukiko, abari barimo bose bahise bayabangira ingata kuko ngo babitiranyije n'abakozi ba Minisiteri y'Ubuzima bajyanwe muri urwo rukiko no gutwara umurwayi wa coronavirus. Maze si ukwiruka bayabangira ingata, ibyo byatumye uru rubanza rusubikwa. Abo bashinwa batatu bakanze abo mu rukiko bakekwaho uburiganya mu gutanga amatike mu mushinga wa gari ya moshi aho muri Kenya. Icyaha baregwa ni icyo kugerageza guha ruswa bakoraga nketi kuri ubwo buriganya buvugwamo. Muri Tanzania ho ibiro by'ishyaka Chadema ritavuga rumwe n'ubutegetsi bikaba ari byo mu mujyi wa Arusha ejo bundi kuwa kane byatwitswe n'abantu batazwi, biba habura umunsi umwe ngo ako gace gasurwe na perezida w'ishyaka Tundu Lissu. Ibinyamakuru birimo The East African, Mwananchi, Daily News na The Citizen byanditse ko Bwana Lissu yise icyo gikorwa cy'iterabwoba n'ibikangisho. Nubwo ntaho yatunze agatoki, ibinyamakuru byaganishije ku mpamvu za politiki bigasobanura ko gushya kw'ibiro bya Chadema muri Arusha bibaye nyuma gato uyu Tundu Lissu atoranyijwe n'ishyaka rye rya Chadema ngo azarihagararira mu matora y'umukuru w'igihugu azaba mu kwezi kwa cumi uyu mwaka. Mu kwezi gushize nibwo Tundu Lissu yatahutse mu gihugu cyavuye mu Bubiligi aho yari amaze hafi imyaka 3 yivuriza ibikomere yasigiwe n'amasasu yarasiwe i Dodoma muri 2017. Ni igikorwa yafashe nk'icyari kigambiriye kumuvutsa ubuzima. Chade ubwo iki gihugu tariki ya 11 Kanama kizihizaga isabukuru kuri imyaka 60 ishize kibonye ubwigenge, perezida Idriss Deby Itno yahawe ipeti risumba yandi mu gisirikare ariryo rya Marshal. Ni inkuru yagarutsweho n'ibinyamakuru hamwe n'ibitangazamakuru byo hirya no hino ku isi nk'aho muri Le Point bayihaye umutwe ugira uti Idriss Deby abaye Marshal Chade yujuje imyaka 60 y'ubwigenge. Muri TV5 Monde ho batiki jondanye Chade yijihije imyaka 60 y'ubwigenge, perezida Deby yambikwa ipeti rya Marshal. Muri Decevere inkuru iri ku rubuga rwabo yo ikagira iti muri Chad imyaka 60 y'ubwigenge na Marshal ku butegetsi. Mu gitangazamakuru Chad banditse ko tariki ya 11 Kanama habaye ibirori bibiri bidahuje uburemere. Muri France Info iyi nkuru bayanditse bavuga ko Idriss Deby Itno abaye Marshal wa mbere wa Chad. Ni mu gihe muri Le Monde iyi nkuru bayihaye umutwe ugira uti imyaka 60 nyuma y'ubwigenge Chad yacitsemo ibice ku buryo bitigeze kubaho. Ibi binyamakuru n'ibitangazamakuru byose Xavera byanditse ko
bw'umuhango wo kumwambika iripeti musumba yose mu gisirikare wabereye mu ngoro ishinga amategeko ya Chad uhurirana nuko kuri iyo tariki ya 11 Kanama iki gihugu kiba kizeza umunsi w'ubwigenge bwacyo cyagobotoye mu maboko y'abakoloni b'abafaransa hari mu 1963 nubwo iripeti ry'icyubahiro abadepite bo mu ishyaka rye ari nabo biganje mu nteko bari barimuhaye mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka ntibyabujije ko havuka impaka z'urudaca kuko bitakiriwe kimwe abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko ari ikosa rikomeye kuri mwambikira umunsi umwe n'ubwigenge bw'igihugu kuko ngo bishobora kuzarangira abantu bizihiza ipeti rya Marshal aho kwizihiza ubwigenge kuri bo ngo iki ni icyaha gikomeye kitakwihanganirwa n'uwo ari we wese hagati ariko jondanye bo ku ruhande rw'ubutegetsi bo basanga ngo ari ibintu bisanzwe ko perezida ashimirwa ku munsi w'ubwigenge impaka rero zikomeje kuba zose dore ko mu gihe hari abashima Idriss Deby kubera ubutwari bwe mu rugamba rwo kurwanya iterabwoba no kwimakaza umutekano muri Chad abandi basanga ngo uyu mugabo w'imyaka 68 uri ku butegetsi kuva mu 1990 ngo nta kintu gifatika yamariye abanyagihugu nk'uwitwa Abakari Manani wamenyekanye cyane muri diplomasi ya Chad yamushinja gusumbanya abanyagihugu akamushinja itonesha n'ikene wabo ruswa yimitswe mu gihugu ndetse no guhora mu ntambara z'urudaca uyu mudiplomate wa kera aho muri Chad ntatinya kumugereranya na Jean Bedel Bokassa wa Centrafrica waryihaye mu 1974 akamugereranya kandi na Marshal Dlamini Zuma wo muri Uganda waryihaye mu 1975 ndetse nanone akanamugereranya na Marshal Mobutu Sese Seko wo mu cyahoze ari Zaire ubu ni Congo Kinshasa waryiyambitse mu 1982 abamurenga bagakomeza bagira bati ku myaka 68 afite y'amavuko 30 ayimaze ku ntebe y'ubutegetsi bwa Chad naho kuri 60 y'ubwigenge bw'igihugu kimwe cya kabiri cyayo Idriss Deby akimaze ku ngoma mu kwanzura iyi nkuru y'ikinyamakuru Jeune Afrique cyagarutse ku ipeti rya Marshal by'umwihariko muri Afrika no mu burasirazuba bwo hagati maze cyandika ko ngo akenshi abategetsi bagiye baryiha batari kwiriye ngo rikimenyimenyi hari abaryihaye nyuma ubutegetsi bwabo bwarangira bakibagirana nk'abatarigeze kubaho mu byubahiro byinshi Jeune Afrique ikandika ko basa n'abatawe mu bimpoteri iby'amateka cyangwa se les poubelles de l'histoire mu gifaransa duhindura ingingo ya Xavera Namibia yatewe utwatsi ibyo yise ingirwa mpuzamarira z'Ubudage kubera ubugome ndengakamere iki gihugu cyakoze mu gihe cya gikolonize by'umwihariko mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20 ni inkuru yanditsweho biratinda n'ibinyamakuru hamwe n'ibitangazamakuru byo hirya no hino ku isi jondanye nka The Guardian, Jeune Afrique News 24, Eyewitness News, Bloomberg, La Croix, African News no muri France 24 byavuze ko Perezida Hage Geingob atanyuzwe n'ibishaka gutangwa n'Ubudage ariko ngo ntarirare nga bazakomeza baganire kuri iyo ngingo y'impuzamarira n'ibiganiro impande zombi zatangiye muri 2015 mu rwego rwo kugera ku mwanzuro w'uko Ubudage busaba imbabazi ku mugaragaro kandi bukanizeza ko buzatanga inkunga y'iterambere ry'igihugu cya Namibia izafatwa nyine nk'impuzamarira ese ubundi izo mbabazi n'impuzamarira ni ibya rubanza cy'Xavera ibi binyamakuru n'ibitangazamakuru byanditse ko ari igisubizo ku mabi abakoloni b'Abadage bakoze muri Namibia hagati y'umwaka w'1994 n'igihumbi 1998 aho ingabo zabwo za gikoloni ziraye mu baturage b'abaherero n'abanama zirabica n'ubwicanyi bufatwa nka jenoside ya mbere muri icyo gihe cy'intangiriro z'ikinyejana cya 20 yabaye nko kwitoza kw'Abadage mu yindi yakozwe mu myaka y'igihumbi 1940 mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi igakorerwa abayahudi mu Burayi ku birebana na Namibia abanyamateka bavuga ko abasirikare b'Abadage bafashe abaherero n'abanama 200,000 babakusanyiriza mu nkambi zitandukanye aho babakoreye ubunyamaswa burimo iyicarubozo kubicisha inzara n'inyota kugeza banogotse abanyamateka bakavuga ko harokotse abagera ku 1,500 baziraga ikijondanye baziraga ko bahagurutse bakarwanya ko umukoloni w'Umudage abinjirira mu gihugu cyabo akabigarurira urugamba rw'ishiraniro rukaba rwarabereye ahitwa Waterberg Namibia ikavuga ko nubwo Ubudage bwamaze kwemera uruhare rwabwo muri ayo mabi bwakoze muri icyo gihe cya gikolonize ngo ntibihagije kuko butarabikora ku mugaragaro ikindi kandi ngo bwakomeje kwinangira gutanga impozamarira mu buryo butaziguye kuri iyo ngingo bukavuga ko hari miliyoni nyinshi z'amayero zigenewe inkunga y'iterambere zishyuwe guverinoma ya Namibia muri make yangu Ubudage ntibushaka ko hakoreshwa ijambo impozamarira ahubwo burashaka ko hakoreshwa irihe jandanye burashaka ko hakoreshwa ijambo ryo komora ibikomere Namibia yasigiwe n'ubukoloni iba ariko nanone guverinoma ya Namibia ntibikozwa kubera ko ivuga ko mu gihe cyose Ubudage bwishyuye Israel kubera jenoside bwakoreye
bwakoreye abayahudi ngo bugomba no kwishyura Namibia kubera genocide bwakoreye abaherero n'abanama. Bizarangira bite rero? Ibiganiro biracyakomeje. Hagataho iyi nkuru ikanzu ivuga ko Namibia yabaye koloni y'Ubudage kuva mu 1884 kugeza mu 1915 yitwa German South West Africa, Afrika ndaje y'amajyepfo ashyira uburengerazuba. Ubudage buhavuye mu ntambara mbere y'isi yose, iki gihugu cyamaze imyaka 75 kiri mu maboko ya Afrika y'Epfo kugeza kibonye ubwigenge mu 1990 kikitwa nyine Namibia. Tukiri kuri ingingo irebana n'ubukoloni jondanye muri l'Africain Alvinette no kuri Diplowebu baribaza n'ibihugu by'ibihangange byakoronije Afrika bigomba kwikuraho umwenda byishyizemo ubwo byinjiraga mu bukoloni. Ibi bitangazamakuru bikava kwiza ari impaka z'urudaca zikurikiye icyemezo cya Namibia cyo kwanga ibyo yise ingirwamuzamarira cyangwa ubuhenda abana bw'Ubudage. Namibia igashinja Ubudage kwicira abaturage bangana na 75% by'abaherero na kimwe cya kabiri cy'abanama hagati y'umwaka w'1994. Ibitangazamakuru kandi byibutsa ko atari Namibia yonyine ivuga ko ibyisaba bifite ishingiro kuko ngo hari ingero z'ibindi bihugu bya Afrika byayibanjirije. Aha tanga urugero rwa Kenya yihohoweho n'Ubwongereza kubera iyicarubozo abaturage bayo bakorewe mu gihe cy'umutwe wa Mau Mau wari wivumbuye ku bakoloni b'Abongereza hagati y'umwaka w'1952 n'1966. Ubwongereza bwemeye kuriha abakorewe iyicarubozo n'ingabo zabwo £20 million z'amapaundi, mbese nyine miliyari zisaga 20 mu mafaranga y'u Rwanda. Muri 2008 Ubutaliyani nabwo bwageze ikirenge mu cy'Ubwongereza bubikorera Libya nyuma y'imyaka myinshi y'ibiganiro kuri iyo ngingo. Icyo gihe wari minisitiri w'intebe w'Ubutaliyani Silvio Berlusconi yahuriye ibengazi muri Libya n'uwayoboraga iki gihugu cya Libya Colonel Muammar Gaddafi, maze basinyana amasezerano yuko mu myaka 20 uhereye icyo gihe Ubutaliyani buzishyura Libya miliyari 5 z'amadolari ya Amerika kubera ubukoloni bwahakoze. Gusa si ibihugu byose n'abaturage ba Afrika bageze ku myanzuro nk'iyo ya Kenya na Libya, aho byarangiye hatanzwe impozamarira. Nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahoze ari koloni y'Ububiligi ndetse yitwa Congo Belge, byayisabye igihe kirekire kugira ngo yumve Ububiligi bwicuza ibihe bibi byaranze ubukoroni by'umwihariko ku ngoma y'umwami Leopold wa kabiri. Ibi byakozwe tariki ya 30 Kamena uyu mwaka ubwo Congo Kinshasa yizihizaga imyaka 60 y'ubwigenge. Icyo gihe umwami w'Ububiligi uriho ubu yandikiye ibaruwa Perezida Tshisekedi ikubiyemo ukwicuza. Ni ukwicuza gusa ariko jondanye kubera ko nta kwisegura cyangwa se gusaba imbabazi z'ibihe bibi byaranze ubukoroni, yewe nta no gukomoza ku mpozamarira. Gusa nanone ariko ari intambwe igenda iterwa nk'aho Perezida w'u Fransa Emmanuel Macron ubwo yari wagadugu mu murwa mukuru wa Burkina Faso yemeye ko hari ibyaha byakozwe mu gihe cya gikolonize muri Afurika. Ibihugu birebwa cyane n'ibyo byaha rero byakozwe mu gihe cya gikolonize bikaba ari Ubufaransa, Ubwongereza, Ubudage, Ubutaliyani, Espagne, Portugali n'Ububiligi. Hakomeje kwibazwa iki jondanye? Igikomeje kwibazwa ni iki? Ese igihe kizagera ibyo bihugu byikureho umwenda wose w'ubukoroni bifitiye Afurika? Ese igihe kizagera ibyo bihugu byikureho umwenda wose w'ubukoroni bifitiye Afurika? Mutubaze tubabaze. Uburasirazuba bwo hagati ntihavugwa gusa iby'iturika rihambaye ryabereye mu cyambu cya Beyruti ho muri Libani mu cyumweru gishize, igahitana abantu 200, abarenga 600 bagakomereka, nabo 300 bigasigara bidafite aho gukinga umusaya. Igihombo kikaba kiberwa hagati ya $10 billion and $15 billion z'amadolari ya Amerika, ndetse n'iyegura ry'uwari minisitiri w'intebe Hassan Diab na guverinoma ye yose. Ahubwo ubu inkuru nshya ni amasezerano y'amahoro afatwa nk'ay'amateka hagati ya Israel na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yatangajwe ejo bundi kuwa kane na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump. Aya masezerano y'amahoro akaba agamije kugarura ku murongo umubano w'impande zombi nk'uko byanditswe n'ibinyamakuru hamwe n'ibitangazamakuru byo hirya no hino ku isi nka New York Times, Jerusalem Post, Le Monde, Times of Israel, Washington Post, Bloomberg, Fox News, News 24, Les Echo n'ibindi umuntu atarondora ngo abimareyo Xavier. Perezida Trump wabinyujije kuri Twitter yagize ati kijondanye. Ati bamwe bavugaga ko bitashoboka. None nyuma y'imyaka 49 Israel na Leta ziyunze z'Abarabu bigiye kunoza imibanire yabyo. Ni ibihe bitazibagirana mu mateka kuko nta ntambwe nk'iyi iganisha ku mahoro yigeze iterwa mu burasirazuba bwo hagati.
yewe niyo wanabireba uhereye ku masezerano y'amahoro Israel yasinyanye na Jordania hashize imyaka 25. Woni President Trump kubwa Trump ngo ni intambwe ikomeye kandi itunguranye kubona ibyo bihugu bibiri byahoze byangana urunuka bibashije gushyira umukono ku masezerano y'amahoro. Umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ubanye n'amahanga Mike Pompeo na bagasanga intambwe igezweho ngo ari ikimenyetso cyo kurangiza burundu imyaka 72 ishize hariho kurebana ingwe muri ako karere ko mu burasirazuba bwo hagati. Yabashimiye mu cyarabu Mabruk no mu giheburayo Mezertov agira ati hahirwa abaharanira amahoro. Umubano w'ibihugu byombi wari warazambijwe n'uko Israel yigaruriye kandi gashaka kugira ibyayo bimwe mu bice by'abarabu by'umwihariko intara za Palestine nk'uko bikubiye mu itangazo rya Presidansi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bikaba yaremeye kwigomwa umugambi wayo wo guhindura uduce twayo tumwe mu turere twa Cisjordania yigaruriye. Gusa nanone ariko Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yihutiye kuvuga ko batazigurutse uwo mugambi ko ahubwo babaye bawusubitse. Kugeza ubu Israel nta gihugu na kimwe cyo mu kigobe bari bafitanye umubano ushingiye kuri diplomasi. Ibyo bihugu bikaba birimo iki cya Leta Zunze z'Abarabu kibimburiye ibindi hakaba Bahrain, Arabia Saudite, Oman, Kuwait na Qatar. Nubwo hari abashimye mu masezerano y'amahoro hagati ya Israel na Leta Zunze z'Abarabu nka Joe Biden umukandida w'umudemokrate uzabahanganye na Trump w'umurepublike mu matora y'umukuru w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika za mu kwa 11 muri uyu mwaka ari n'abandi bitaguye neza. Abo barimo Leta ya Palestine ho perezida wayo Mahmoud Abbas yavuze ko ari akagambane gakomeye bakorewe nk'abanyapalestine kakaba kandi ngo kanakorewe umujyi wa Yerusalemu batumvikanaho na Israel. Abanyapalestine bakavuga ko batabwe mu nama na Leta Zunze z'Abarabu. Hari kandi Iran itagije imbizi na gatoya na Israel. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga ya Iran yatangaje ejo kuwa gatanu ko ayo masezerano yuzuye mu bwenge bukeya kuko ngo ni agakingirizo ko guhuma amahanga mu maso ngo atabona karengane kagirirwa abanyapalestine. Ni mu gihe Turukiya yo yihutiye kuvuga ko ishobora gucana umubano na Leta Zunze z'Abarabu nk'uko byatangajwe ku munsi w'ejo na perezida w'icyo gihugu Recep Tayyip Erdogan. Agira ati namaze guha amabwiriza minisitiri w'ububanyi n'amahanga mvuga ko dushobora guhagarika umubano wacu n'ubutegetsi bwa Leta Zunze z'Abarabu cyangwa se tukavana ambasaderi wacu iyo. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika twahinduye ingingo Xavera umukandida w'abademokrate mu matora y'umukuru w'igihugu Joe Biden yatoranyije umugore witwa Kamala Harris ngo bazafatanye kwiyamamaza mu gihe baramuka batsinze amatora akamubera vice president. Ibinyamakuru bya New York Times, Los Angeles Times, Politico, The Economist, The Sun, Financial Times n'ibindi bitandukanye byanditse ko bwana Biden w'imyaka 77 y'amavuko na Harris w'imyaka 55 bavuze ko bashaka gukiza ibikomere igihugu cyabo cyatewe n'imiyoborere mibi ya Trump mu myaka inishize. Bashimangira ko ngo bashaka kuzahura ubukungu bw'icyo gihugu babanje kwashyikiriza cyako na virusi kibica bigacika. Ku bijyanye n'iki cyorezo Biden na Madam Harris basaba ko kwambara agapfukamunwa byabitegeko mu gihugu cyose muri aya mezi atatu asigaye ngo haba amatora. Ni ibintu badahuza na Trump utarahwemye kuvuga ko kwambara agapfukamunwa byakorwa ku bushake bwa buri wese. Trump kandi nawe anenga Joe Biden ko ngo yahisemo nabi uzamwungiriza kuko ngo gutoranya uwo yatsinze mu matora y'ibanze mu ishyaka ryabo ry'abademokrate bishimangira ko ngo barangije no gutsindwa mu matora yo mu gushyinga uyu iba ariko abasesenguri bya politiki ya Trump bagasanga bishingiye ku kuba n'ubundi atajya akira kare urutega abo ashinja ko atari abanyamerika b'ukuri. Aba akabyemeza bahereye ku kuba Kamala Devi Harris yari umunyamerika kazi wavukiye muri Leta ya California ariko ngo akababyarwa na Shyamala Gopalan nyina w'umuhinde kazi washakanye na se umwirabura Donald Jasper Harris ukomoka muri Jamaica. Uretse iyo nkomoko yabo itandukanye bakaba bahujwe no kuba bombi ari abanyamerika n'ababyeyi be. Nyina Gopalan yitabye Imana muri 2009 afite imyaka 70 y'amavuko. Ise aracyariho akaba buri iminsi 8 ngo yuzuze imyaka 82 y'amavuko. Kwa kabiri nibwo senateri wa Leta ya California Madamu Kamala Harris yatangajwe ku mugaragaro nk'umugore wa mbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika utari umuzungu ugiye kwiyamamazanya n'umukandida perezida wari imwe mu mashyaka akomeye muri icyo gihugu. Nibaramuka batsinze rero uyu Kamala Harris azaba nanditse n'amateka yo kuba umugore wa mbere ubaye vice perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka ibyo by'amatora ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika tubivujondanye ahubwo twibariza abadukurikiye. Ese mwajyaga musazisha inkweto mukazijugunya mu iyarara? Niba ariko mwabigenzaga ni musigaho kwangiza kuko hari igihe kigera zikaba ari marishyushye.
Nimusige ho kwangiza uko ari giye kigera zikabimara ishyushye turavuga izo nkweto mu musazishije urugero ni inkweto igihanganye umukino wa basketball Michael Jordan yakinanye mu myaka 35 ishize zagurishijwe akayabo k'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 600 muri cyamunara Ibinyamakuru bya Jakarta Post na Forbes byanditse ko izi nkweto zakozwe n'uruganda rwa Nike zizwi nka Air Jordan 1 zakoreshejwe n'umunyamerika Michael Jordan mu mukino wa gicuti ikipe ye ya Chicago Bulls yakinye mu 1985 Xavera mu Butaliyani zaciye agahigo ko kuba inkweto za sport zihenze mu mateka kuko wazihashye yatanze amadolari ya Amerika 615,000 mbese miliyoni zirenga 595,000 uyavunje mu mafaranga y'u Rwanda hari muri cyamunara nyine yabaye ejo bundi kuwa kane izindi zazagurishijwe ni Air Jordan 7 zagurishijwe 112,500 Air Jordan 10 zagurishijwe 8,750 hari kandi Jordan 14 zagurishijwe 21,250 ayo ni amadolari ya Amerika Michael Jordan agafatwa nk'umukinnyi mwiza w'ibihe byose muri basketball aho mu myaka y'1980 kugeza mu 1990 yagize uruhare runini mu kumenyekanisha shampiyona ya basketball muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyi bita NBA mu magambo ahinnye y'icyongereza izi nkweto za Michael Jordan zikaba zibukije bote cyangwa se rugagizanya kwigendera Nelson Madiba Mandela wo muri Afurika y'Epfo yasize muri Tanzania mu 1962 ubwo yari mu rugamba rwo kurwanya ivanguramoko mu gihugu cye nyuma yaho asohotse mu ibanga muri icyo gihugu cya Afurika y'Epfo akanyura mu bihugu 14 byose bikaza kurangira izo rugagize cyangwa se bote azisize muri Tanzania kwa Perezida Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mu 1995 ubwo Mandela yari Perezida wa Afurika y'Epfo mbese nyuma y'imyaka 33 azisize muri Tanzania nibwo yaje kuzishyikirizwa Ibaze rero iyo baba arabajugunye. Ongera wibaze noneho nizijya ku isoko mu cyamunara imbaga y'abantu izabyigana ishaka kuzigura. Nta gupfa rero kujugunya umutungo wawe kabone niyo waba ora uharurutswe burya hari igihe kigera ukabimara ishyushye. Ukabimara ishyushye ukayora amakayabo dusoreze muri Zambia uruganda rw'inzoga z'inkorano rwatahuwe muri imwe muri kaminuza zikomeye Rusaka mu rwa mukuru tekereza nawe Ikinyamakuru Rusaka Times kikavuga ko izo nzoga z'inkorano atari iki gikwangara abantu basanzwe bazi ino ahubwo ngo ni umuvinyu uyabandi bita divaye Muti byamenyekanye bite ko mu ishuri ry'ubugeni n'ubucuruzi hengerwa agasembuye Iki kinyamakuru Rusaka Times gikomeza kivuga ko abakozi b'iryo shuri rya Evelyn Horn College bumvise impumuro idasanzwe yasakaye bafatira amafunguro hazwi nka kantine bihutira gutabaza ngo babishinzwe baze babarebere ibyo binuka neza Ubuyobozi bw'umujyi wa Rusaka bwarahageze buhasanga ibikoresho bitandukanye byifashishwa mu kwenga uwo muvinyu no kuwucupa ari byo nyine byo kuwushyira mu macupa jandanye no kuwucupa ari byo nyine kuwushyira mu macupa bwahise bunafunga urwo ruganda rwa divayi muri iyo kantine ariko na n'ubu harakibazwa ukuntu nyirarwo yashoboye gucengera akagera muri kantine akajya kuhahindura igitariro ngayo nguko ibyo wacengeye muri kantine y'abanyeshuri akajya gushyiramo urwina rw'umuvinyu ariko ubwo tuvuze ntimuze kugira ngo hano mu Rwanda utubari turafunguye turacyafunze kubera icyorezo cya COVID-19 kandi dukomeze tugihashye twubahiriza amabwiriza yose yashyizweho kukirinda ubwo harimo kwambara udupfukamunwa neza guhana intera gukaraba neza kwirinda ingendo zidateganyijwe ndetse n'ibindi byose yewe nari Nyirarukundo Xavera nanjye nkaba Jean Damien Sindayigaya nawe kuwa gatandatu utaha tubifurije ibihe byiza